Gilbert mu buryo bw'amayeri n'ubundi ibingibi ni by'umutoza wayo musaba mbwa ati imipira yose iza no kujya ku ruhande ugafata teko ugakora tekone cyangwa se ukegeza y'abadefanseri ukejeza mu rw'amahina wabona amahirwe ugatera cyangwa se umupira ukabawugarura yaragerageje no kwitatera umupira muremure usanga n'ubundi intwari Fiacre uri pose mwe mu bazamu nabona avuga ko bazamuye urwego kariteze za mbere no gukinisha amaguru noneho by'umwihariko uburyo bwo gutera umupira awukuye mu biganza bye. Aho rero umuntu amutegereje ko aza kuba yakina Direct ntekeza ko yabonye umwanya wo kureba umukino uza ikipe ya AP n'ikipe ya Azam uko urebye igitego cya mbere ikipe ya AP cyagizwe muri n'umunyezamu cyane. Mugisha Gilbert ashaka gucenga ono musore witwa Majid ariko amukuraho garuka mu kibuga hagati kwa Osama ukizengurukaho atangirira inyuma kwa Majid ugishaka wakina nawe Majid akina na Omar tera umupira muremure ariko Mutsinzi Ange Jimmy nawe umwe mu bakinnyi nabona avuga ko bafite imikino myinshi mu maguru kubera ko baherutse muri qualification za conference kinira ikipe ya Zira muri Azerbaijan akaba umwe mu bakinnyi nabona avuga ko mu maguru bafitemo imikino myinshi noneho ino defense ya Manzi ndetse na Mutsinzi Ange Mazige kuko yarakinanye muri Rayon Sport ikinana mu ikipe ya APR ndetse no muri ikipe y'igihugu Mazige barimo barakinana niyo mugabo Claude Rubanguka Steve mukinnyi w'ikipe ya Al Nonjom muri Saudi Arabia mu cyiciro cya kabiri Osama umupira ukuraho neza wana ko kubonana ku ruhande rw'ikipe y'igihugu Rwanda kubaka gukora pass eshatu kugeza ubu ntabwo birakunda. Ali Gleb ku ruhande rw'imoso ashaka gucomeka umupira ariko mbona afite no kuraho neza gatarimo umubare munini w'abakinnyi urabona nk'uko twe dufite iriya baro yo kutakira abakinnyi hafi batanu bari muri zone imwe nekeza ko ni bwa buryo kureba ko umukino wa Mico wakicirwa mu kibuga hagati kubiraza ko bifite amahirwe menshi cyane yuko mu gihe cyo babonetse imikino wa mupira yihuta cyane Gilbert agomba kuba akoko yerekana ko ari umusprinter ubundi akaba yabyaza umusaruro umuvuduko we kandi twaribonye ko bishoboka yarabikoze mu minsi yashize ubwo wakinaga n'ikipe ya Azam. Rubanguka Steve yarataze umupira n'abari kugaruka kwa niyo mugabo Claude Gilbert niyo mugabo Claude ntibakumvikana neza ariko babyitwaramo neza umupira Rubanguka Steve yarateye tackle atamutereka hasi n'umusore witwa Fadel umusore ukinira ikipe ya Al Ahly Benghazi iwabo nyuma y'umupira rero niyo mugabo Claude na Gilbert batari bumvikanye neza barawutakaza mu kurekipera rero Rubanguka Steve atamutereka hasi Musifuzi Ahmed Helal Munyamorishia seta avuga ko abaye mikosa tera umupira muremure niyo mugabo Claude ukorogaruka mu kibuga hagati Osama Ahmed akina na Omar pero utangirira inyuma kwa Sobi Al akina na Ali Yusuf akina na Majid ari ku mupira utanga nabi Rubanguka Steve Manzi Thierry Jibebe uri gukina ku butaka asanzwe amenyero ndetse n'ikirere amenyereye mukinnyi w'ikipe ya Al Ahly Tripoli yo muri Libya cyo kumpira kwa Nshuti Innocent ariko awukuraho neza Ali Yusuf pera no kurengurwa n'ikipe y'igihugu y'u Rwanda. Minota rero 13 imaze kwirenga ariko bana ko amakipe akirimo kwigana ya minota 15 nkuko nubundi bakunda kwita umupira w'amaguru ni introduction umwe abayiga undi amayeri yazanye mutoza umwe abari kwiga amayeri yundi niyo mpamvu akenshi mu minota 15 ubona mikino nk'ingiyi irimo imibare myinshi habamo kwigana. Mutsinzi Ange rushatse gutera ishoti rya kure nko muri metero nka 30 ariko umupira ntafata neza ku kirenge. Hari option ko yakinisha cyangwa se uburyo bwo kuba yashaka mu ruhande rw'iburyo kuko Georgia Kwizera ariyo ariko Mutsinzi Ange birashoboka n'umwe mu bakinnyi bajya bagegeza aya mashoti ya kure arimo imbaraga gusa nta n'uburyo riri mu izamu ry'umunyezamu Muradi. Muzamu Muradi rero ukina nawe mu ikipe ya Benghazi yiwabo. Manzi Thierry pira ukinnye ariko ntiwafata neza ku mutwe urarenga no kurengurwa n'ikipe ya Libya ku ruhande rw'iburyo. Pira ugiye kurengurwa na Sanad umupira yawo mwatse neza umusore witwa Ali Gleb
ariko Gleb akina na Omar ku ruhande rw'ibumoso. Omar akina na Osama, aramurekera Sobi atera santere ariko ntiyafata neza ku kirenge. Mutsinzi Ange Jimmy umupira yahita awukiriyaringa. Ikipe y'igihugu y'u Rwanda ubona ko kubaka gukora pase eshatu kugeza ubu ngubu byanze. Sobi ari Gleb, Sobi yinjira mu rwa mbere, atasura gaturebe sho funga umusore witwa Sobi Al, umusore ukina ikipe ya Al Ittihad, ku burangare bw'abadefanseri b'ikipe y'igihugu y'u Rwanda ndetse n'umuzamu Ntwari Fiacre wari uhagaze nabi, uwitwa Ali Sobi uturukanye umupira ndetse akina na Ali Gleb neza yinjira mu rwego rw'amahina, banga kumukorobereza umwanya witwa Ntwari Fiacre arasohoka kugira ngo agabanye izamu, ariko Ali Sobi atera mu kwajya kuri dezempoto. Ikipe y'igihugu ya RBA tubona igitego hakiri kare cyane. Uburangare bwa defense, communication itari nziza cyane cyane ku bakinnyi bakina hagati barekipera umupira, bitumye ikipe ya RBA ibona igitego cy'amanota yayo 15 ya mbere. Kayisha Mibano navuga ko imibare itangiye kuba myinshi ku ruhande rw'ikipe y'igihugu y'u Rwanda. Imibare itangiye kuba myinshi mu by'ukuri kuko yabimaze akanya bisa nkaho ikipe ya RBA yamaze gufata kuyobora umukino mu kibuga hagati. Ibyo rero byose byatumye abakinnyi b'Amavubi basubira inyuma ndetse banasubira inyuma, navuga ngo mukavuye mu kajagari, uko urebye uburyo umusore afashe umupira akinjira muri surface y'ikipe y'Amavubi, navuga ngo byari ibintu byoroshye cyane, byasaga nkaho ari nko kunyerera mu mazi. Ubundi rero biza kurangira Ali Dawi atsinze igitego, navuga ngo bibi cyane ku ikipe yabonye okaziyo mu kanya nk'iyo tubonye ya Inshuti Innocent kutebyaza umusaruro. Ubu rero navuga ngo bitumye ikipe ya RBA cya kintu cyo kwiyumva cyangwa se ya superiority, kumva ko ari hejuru, none bagiye kugishimangira. Ya minota rero 15 nakubwiraga introduction y'umutoza abayiga undi yari irangiye, novuga ngo iyo umaze gukora introduction utanyana gutekereza uburyo noneho ikipe wayibonye, kubona ko nta aggressivity ikipe ifite, noneho utangira guprofita ibyo bihanga cyangwa se ayo makosa ikipe igenda ikora. Ari byo rero uno musore Ali Dawi Sobi ahise aprofita ku burangare bwa defense ndetse by'umwihariko navuga ko muri recuperation mu holding midfielder Bizimana Djihad ndetse na Rubanguka Steve batumvikanye muri yo guhagarara, bituma ikipe ya RBA n'ubu ngubu yongeye kongera kwijajara, babita babona igitego. Navuga ko kitego kibonetse mu buryo bwo guhagarara nabi muri recuperation y'ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi. Ali Gleb, Osama, mupira usubira kwa Sobi Al, tanyira muri defense kwa Sanad. Osama mu kibuga hagati akina na Faisal aratera pass transversal, ashaka rutayizamu Ahmed umusore w'ikipe ya Al Ahly wabo, ariko wakoze control umupira kumanura biranga. Ikipe ya RBA ubona ko ya minota 15 yo kwiga adversaire basa naho bayikoresheje neza, kuko babonye ko ikipe y'igihugu y'u Rwanda kubaka gukora passe imwe ebyiri eshatu, kuvana umupira inyuma ugaca hagati ndetse ukagera imbere byanze. Niyo mpamvu ubona ko ikipe ya RBA imaze itinyuka itangira gusa naho yereka cyangwa se iha message defense y'ikipe y'igihugu y'u Rwanda ihuye n'akazi gakomeye, ariko nanone navuga ko biturutse mu kibuga hagati cyane cyane muri holding cyangwa se muri holding midfield, mu bakinnyi bakina mu kibuga ariko bambura imipira. Muhire Keve amukorera ikosa witwa Ali Yusuf, ni kufura y'ikipe y'igihugu y'u Rwanda mu kibuga hagati ku ruhande rw'ibumoso. Barona abafana b'ikipe y'igihugu ya RBA kubona ko baje kureba, ariko morale yabo nabo ntabwo iri hejuru. Bwa buryo bw'imifane dusanzwe tuzi muri ibihugu byo muri Maghreb ntabwo kubona ko ikipe ya RBA turi kububona. Jidro, Mutsinzi Ange Jimmy mu kibuga hagati. Mutsinzi Ombolenga Fitina akina na Bizimana Djihad, umupira umusifuzi wa mbere w'igitambara avuga ko nta kosa ryabaye, ahubwo umupira ari kurengurwa. Amavubi aza kwitonda cyane n'ubundi gucunga umukino RBA gukina ubakiye mu kibuga hagati, nubwo umutoza navuga ko afitemo abakinnyi benshi, kuko navuga ko afitemo abakinnyi nka Rubanguka Steven, afitemo Bizimana Djihad, ariko navuga ngo niho
umukino wa Libya wubakiye kuko ni ikipe ishobora gutuza igerekanya umupira akenshi umuntu igerekanya umupira mu kibuga hagati kuko ugomba kuwushaka niko buri kuva muri position zawe noneho mu mwanya wo gukinira heza ubwo rero abakinnyi be babashe guhagarara neza bibindi mu gihe cyo abawe bo basabwa kwiregurupa kugira ngo babashe kujya muri position bakwiye kujyamo ubwo rero ni ikintu umutoza Frank agomba kuza gutekereza kuko hacyari iminota kandi ikintu kirimo nuko ahangaha buri kintu cyose kibaye kirakonta igitego kimwe yagiyemo ikindi biba bikurushaho. Attention n'ubundi umupira bari bacomekeye Ahmed ariko Mutsinzi Ange Jimmy akora protection umupira urukiramo ko muzamu Ntwari Fiacre Manzi Thierry Jibebe niyo mugabo Claude Manzi kina na Mutsinzi Ange Ntwari Fiacre Moraes kipe y'igihugu y'u Rwanda ubona ko ushamburi yaje kugeza ubu ngubu ntabwo turawubona kipe ubona ko isa naho itarashyo itarinjira neza mu mukino niyo mugabo Claude Manzi Muhire Keve ava ko wanagize uruhare mu gitego kipe y'igihugu y'u Rwanda umupira yaratakaje n'ubundi biza kurangira Sobi awubyaje umusaruro atsinamo igitego n'ubu ngubu muhaye umupira akora controle nabi kiri kuburana n'umusifuzi wa mbere y'igitambara amubwira ati bite ko mona utangiye kubihengeka Muhire Keve mona utangiye kugira mu tuntu duto two gushyuha mu mutwe iyo watsinzwe igitego ubundi wirinda gushyuha mu mutwe kubera ko watsinzwe ukanashyuha mu mutwe kuva mu mukino birihuta umutoza Frank Spitler wahagurutse tangiye gutanga amawayiza ku bakinnyi amakosa yato na hatoya aya makosa ubona ko n'abakinnyi batarimo baragenda bumvikana n'umutoza Ahmed Helal yatangiye kuguha warning nk'izi ngizi ugomba gutuza uri away ugomba kwitona kubera ko mu kanya icyo aza gukora noneho no gutangira kubacecekesha akoresheje kadi za njano ni kufra ikipe ya Libya umupira ugiye guterwa na Al Gleib musore wa Al Ahly Tripoli kufra iri hafi muri metero nk'umunani uvuye ku rubuga rw'amahina ku ruhande rw'iburyo Al Gleib yayikaraze Ntwari Fiacre asohoka nabi nta timing ariko akojeje umutwe n'umusore witwa Majid umupira ucyajuru izamu Ntwari Fiacre yisoroti yarakoze navuga ko yarimbi kubera ko umupira wasohokaga umupira ubona ko waruri inyuma ya Petit Sirifase kandi navuga ku ruhande rw'iburyo abakinnyi b'ikipe y'u Rwanda bari benshi hariya uburiska no kusohoka ukagwana n'umukinnyi no kugera ku mupira ntibikune kuko n'ubundi na timing ye ntabwo yari yakoze timing kuri tandi umupira ruriho kuko n'ubundi ntabwo yari yawugezeho ariko witwa Majid kubera umupira nawo uri hejuru cyane umupira uca hejuru y'izamu gatoya Muhire Keve biza kumusaba kuza kwitona akabapoze kubera ko urabona ko Kayishema asa n'ufite precipitation ibingibi bya buri kanya byo guhora wiramanta umusifuzi nawe arimo arakubona ko uri wa mwana murizi nibyo navuga ko mu by'ukuri agomba gucunga management y'amakosa amwe n'amwe akorwa kubera ko uko ukora amakosa menshi niko rimwe n'imwe ushobora no kwisanga wavuye mu mukino icyo ni icyambere ukurekarama cyane cyangwa se uburana nako ugenda uva mu mukino ibyiza nuko ugomba kuguma muri kimwe iminota ni hafi 25 turakiye ku gitego cya Al Dawi igitego cya Sobi Al Dawi ku buranga navuga ko nyuma yo gutakaza umupira ku bakinnyi bakina hagati Muhire Keve bivuze ko muri holding nibura bashobora kuba batabara ariko Sobi nje mu rugo rw'amahina birangira n'ubundi umuzamu asohotse ariko Sobi akoresha ubwenge umupira arawuzamusha ku dezempoto ni kona ikipe y'igihugu y'u Rwanda kimwe ikipe y'igihugu y'u Rwanda igomba kuza kubyaza umusaruro ni imipira nk'ingi y'imiterekano uko kugera imbere y'izamu rya Murad uretse ishoti rya Nshuti Innocent ariko nta bundi buryo navuga ko bukomeye Murad arabona nabwo rero n'impamvu imipira nk'iyi miterekano ikipe y'igihugu y'u Rwanda igomba kuza kwibyaza umusaruro Muhire Keve kapitene ikipe ya Lion akaba rero ari ugiye gutera ino kona ya ukaraze umupira awukuraho Majid ubona ko biri kugurana kukina deze umbaro cyangwa se imipira ya kabiri nyuma yo kumukina umupira w'imiterekano akabaho ko aba defense bokirinze igihe cyose umupira gusohoka hanze ya surface urimo asanga nta mukinnyi w'amavubi ushobora kuba yakina umupira ni kufra rero ikosa Omar akoreye kuri captain Bizimana Jihad Jidro kufra rero ku ruhande rw'iburyo ni imipira y'imiterekano avuga ko
yari uwa gatatu ikipe y'igihugu y'u Rwanda igiye kubona, ariko hasigaye kuza kwiga amayeri yo kuza kubyaza umusaruro n'imipira y'imiterekano, kubera ko ubona bwo bari uburyo bwo kuza kubyaza umusaruro. 2011 Mico yirukanwe mu masaha 8 muri Stade Amahoro, nibwo Minisitiri wa Siporo yavuze ko Mico nyuma ko yamaze gutsindwa bimaze kwa bibi yuko nta gahunda za gukomeza umukino wa mbere akurikiyeho wari atasore Katorebe George yawukaraze, ariko umupira ahita awushyira muri kona n'umusore witwa Ali Yusuf. Umukino w'isukurikiyeho rero watojwe na Nshimiyimana Eric, maze igitego kimwe cyabonetse muri umukino gitsindwa na Meddie Kagere, ari n'umukino wa mbere Meddie Kagere yakinaga mu ikipe y'igihugu. Kona rero ikipe y'igihugu Rwanda kuri kufrete na George Yakwizera, Ali Yusuf ahita awukiriyaringa, imipira y'imiterekano imaze kugenda yiyongera, ariko haracyari kwiga uburyo bw'amayeri ku ruhande rw'ikipe y'igihugu Rwanda, ino mipira bayibyaza umusaruro. Georgia yawukaraze, Osama awukuraho, atashereka turebe hariya Muhireke Voloshatse gutatera umupira adateretse, ariko umupira birangira anawukoze. Sinzi impamvu Muhireke mbona afite precipitation, afite igihunga muri uno mukino. Uwitwa Muhireke afite igihunga, navuga ko kiri hejuru kubera ko iminota 15 ya introduction yarangiye, tugiye kurangiza n'iminota 15 ya kabiri kugira ngo noneho utangire kwiga no gukosora muri 15 wabonye cyangwa se no kongera imbaraga. Ariko urabona ko Muhireke kugeza ubu ngubu ntabwo araba pose, aracyari gukina kuri cya gitutu cyangwa se precipitation yazanye muri uno mukino. Mu mikino 9 cyangwa se n'uwa 10 dushyizemo umaze guhuza Libya n'u Rwanda, nta na rimwe haraboneka ibitego mu mazamu yombi. Bivuze ko aho u Rwanda rutatsindaga Libya yaratsindaga cyangwa se karangira ari kubusa kubusa. Byumvikane ko rero mu gihe u Rwanda rwabona igitego amateka aza kuba ahindutse. Niyo mugabo Claude umupira yawurengeje rero umusifuzi Babaji umusifuzi wa mbere w'igitambaro atavuga ko ari kona. U Rwanda ruka gutsinda igitego hanze y'u Rwanda ku itariki ya 9 z'ukwezi kwa 2023. Ni mu mukino rero ikipe ya Senegal yakinaga n'u Rwanda barangiza banganya 1-1. Ni igitego cy'umunota wa 90 cya Olivier Sefu kugeza ubu rero hamagawe, ariko akaza gusigara mu bakinnyi basigaye i Kigali. Umukinnyi nawe navuga ko mu ikipe y'igihugu rimwe abarimo umukino wa Senegal n'u Rwanda, umukino wabereye mu Rwanda, kuko undi mukino wo twakwita ko u Rwanda bagomba kwakira wakiriwe muri Senegal, birangira Senegal itsinda igitego cyo ku munota nyuma penalty Sadio Mane wanuka neza. Attention, umupira Gilbert awukuraho, niyo mugabo Claude, Rubanguka Steve, Muhireke ahindura umupira kwa Ombolenga Fitina, Captain Jidro, Rubanguka Steve, niyo mugabo Claude, Gilbert, niyo mugabo Claude, Manzi Thierry Jibebe, Mutsinzi Ange Jimmy, Bizimana Jihad atera pasi ashaka gucomekera umupira Gilbert, ariko ntibyakunda. Rubanguka Steve, Nshuti Innocent akoze controle, umupira yahita wamukuraho ku kirenge. Mutsinzi Ange Jimmy, umupira arawukiyaringa no kurengurwa n'ikipe ya Libya ku ruhande rw'ibumoso. N'abakinnyi batangiye za trike zabo zo kugenda biryamishamo gake gakeya. Umusore witwa Omar ukinira ikipe ya Swahili iwabo. Pira rero no kurengurwa n'ikipe n'ubundi ya Libya, mu gihe turi muri injury time kubera umukinnyi witwa Omar yararyamye hasi. Iminota 30 y'umukino rero akaba ari igitego kimwe ku busa, igitego cy'ikipe ya Libya cyabonetse nyuma yo kudagaraniza ko Amavubi. Mbibutsa ko imyaka 10 igiye kuzura Amavubi atabona intsinzi yanze gushaka igikombe cya Afrika. Muri bench rero abakirimo nk'aba Yunus bategereje ko icyo bakora, kuko u Rwanda rukakubona intsinzi hanze y'u Rwanda mu gushaka igikombe cya Afrika ku itariki ya 14 z'ukwezi kwa 3 2015, ubwo u Rwanda rwakinaga na Mozambique, maze ku munota wa 3 Sugira Nesta atsinze igitego. Iyo niyo ntsinzi yo hanze mu gushaka igikombe cya Afrika iheruka. Bibutsa ko imyaka 20 yo irashize u Rwanda ruvuye mu gikombe cya Afrika. Buno buryo rero bwa Asobi
yabonye nyuma y'umupira abakomere Keve yaratakaje. Bizimana Jihad arugarutse muri transition defensive yirinda gukora ikosa aca kuri Ombolenga nawe amuha ubwinyagamburo yanga kumukorokora amaze kwinjira mu rwego rwa Sobe nta kindi yakoze ese arekura umukwaju navuga ko wari uri kuri tane kuri deuxième poteau ntwari feke yagabanyije izamu biza kurangira umupira kukoraho byanze. Nshuti Innocent ufite akazi gakomeye kuko imipira myinshi iri kumugeraho ni imipira iri mu kirere kuza rero guhagarara hagati y'uno musore witwa Sanad ndetse na Ali Yusuf ndetse na Majid kuza kuba barimo baramusimburanira naho navuga ko biza kumugora mu buryo bw'amayeri. Rero urebye yagaro cya Nshuti Innocent imipira mu kirere kuza kuyikina no kugundagurana bara basore bamusumba ndetse bamurusha n'ibigango byaza kugorana. Muhire Keve, Niyomugabo Claude, Jihad, Mutsinzi Ange Jimmy, Rubanguka Steve, Niyomugabo Claude, comeka umupira ku ruhande rw'ibumoso atawukiriyaringa ntatindijemo Ali Yusufa. Ali Yusufa ubona ko ari kugendana ikirenge ku kindi na Nshuti Innocent. Imipira yose ama-true passes cyangwa se imipira gucomeka n'imipira miremire yose urabona ko ari kuyibaho uwa mbere akirinda ko Nshuti Innocent umupira ufata ku kirenge. Niyomugabo Claude, Muhire Keve kina na Mutsinzi Ange. Ombolenga Fitina mu kibuga ati ku ruhande rw'iburyo kina na Georgia Kwizera aradoda agabanya ikibuga. Georgia Kwizera tutarabona muri uno mukino mbona nawe ushobora kuba urugendo rurerure rwo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yerekeza hariya Tripoli ushobora kuba rukimurimo kuko we na Mutsinzi Ange bageze ejo muri kampu cyangwa se bageze hamwe n'ikipe iri kuri hoteli mu masaha yo kumanywa y'icamunsi. Georgia Kwizera n'ubundi asubira n'umupira. Georgia Kwizera acomeka umupira kwa Ombolenga Fitina contre attaque kuri overlap ariko Ombolenga Fitina itasimbuka tackle witwa Osama umwe mu bakina avuga ko bamaze kwigaragaza ko ari ikipe Libya muri no mukino. Georgia Kwizera ukina muri Rhode Island muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, umukinnyi ubanza mu kibuga ariko kugeza ubu ngubu ufite igitego kimwe cyonyine. Centre ya Ombolenga Fitina umupira hariya yitwaramo neza awukuraho Sanad. Rubanguka Steve, Niyomugabo Claude aterura umupira ashaka deuxième poteau ariko Sobi awukuraho Omar mu kibuga hagati kuri counter equipe ya Libya. Omar aritonda agaruka mu kibuga hagati kwa Faisal. Sobi mukinnyi ubona ko afite confidence agapira arimo arakanobagiza yitonze nta kibazo sans souci sans problème. Ali Yusuf kipe ya Libya ubona ko yamaze kuba pose igihunga cyashize barimo barakina ibintu byabo nibura barakubita passe imwe ebyiri eshatu ukabona ko barimo baragerageza kubonana. Al Gleib ikarita mbere y'umuhondo rero ihawe n'umusore witwa Al Gleib ku ikosa akoreye kuri Muhire Keve. Al Gleib rero ikarita mbere y'umuhondo warukoze controle ashaka guhindura umupira ariko Muhire Keve akurikiye agiye kumupapuza yatamukandagira. Umusifuzi Ahmed Helal Munyamorishiyasi nta nubwo atindijemo nta na warning amuhaye samo ku ikarita y'umuhondo. Muhire Keve ukigundagurana hariya ku ruhande rw'ibumoso sifuzi avuga ko umupira yawirengereje nta cyabaye. Muhire Keve rero ubona ko kugeza ubu ngubu ntabwo ari kumvikana n'ibyemezo by'abasifuzi by'umwihariko uno musifuzi Ahmed Helal. Attention, sifuzi yari amaze kumuteremo nabona ko Omar yakoreye ikosa kuri Mutsinzi Ange Jimmy kubera ko agiye gukora control arabanza aramusunika. Ubona ko bisa nkaho hagati mu kibuga ya Mediane twavugaga yiganjemo abakinnyi benshi b'Amavubi bitashoboka ko babasha kuba urukuta uko uburyo bwiza bwo kugarira ni ukugomba kubikorera hagati ukabikora kuri zamu ryawe uko nutegereza ko Mutsinzi Ange ndetse na Mazitseri baza kugarira uraza kuri gushyira ikibatsi cy'umuriro
muri peteroli ibuze kuba ihariya muri surface. Ntekereza ko ni ikintu umutoza agomba gutekereza, ese nibyo koko ni byiza ko n'indi minota 45 yaba Bizimana Jean ndetse na Rwankwa Steve, cyangwa se yaha umwanya abakinnyi harimo nka Bonner, kuko umukino uheruka Bonner Mugisha niwe wabanje mu kibuga. Rwankwa Steve umupira akirwana ariko birangira musifuzi yaratanze avantage ko bari bamukoreye ikosa. Ikosa rero Rwankwa Steve bari bamukoreye batanga avantage, nyuma yo kwanga rero umusifuzi leta anasifura ikosa. Manzi Thierry tera pasi yo Murambo arashyiraho nerate y'amazi kwa Ombolenga Fitina, akora control ashaka gukina na George Yakwizera ariko Sobi hariya aramproteja ndetse yewe birangira namukoreye n'ikosa. Bigoye mu by'ukuri kumenya ngo je Amavubi cyangwa se umukino Amavubi gukina n'uwe, kuko biragoye ko abakinnyi batuza bagakina umupira nk'uko turi kubona rimwe n'imwe ikipe yari biri kubikora, aho bari gutuza bakaba bakubaka umukino wabo bagendeye ku ntekereza ko ku bushobozi cyangwa se icyo umwe ashoboye. Ariko urabona ko mwanga gutakaza umupira birihuta cyane. Iyo utakaje umupira uha adversaire amurwe kuba yakina vuba, kuko iyo ufite abakinnyi nk'ababiri urabona nk'uyu musore Nur Aldin n'abantu barekeje kurera ko habo gutakaza imipira bakahita byaza umusaruro ubwo buryo bonetse. Ikipe y'u Rwanda nayo kubwiye Kaisha Maturu Rwanda mbere y'umukino ko uburyo bwinshi baza kuza gukoresha no guterura imipira, n'ubu nibyo barimo barakora, ariko urabona ko gutanga umusaruro byagoranye. Bisaba rero ko umutoza asaba abakinnyi gutuza, noneho bakagereza kuba bakina umukino ndetse no kubaka, kuko nibyo byatuma bagera imbere, kuko imipira guterura yose iyo bacometse imipira itakara ugasanga imbaraga nyinshi bazimaze barimo baracezinga cyangwa se barimo barashaka umupira. Mutsinzi Ange Jimmy, Manzi Thierry, Niyomugabo Claude kina na George Yakwizera mu kibuga hagati. George Yakwizera acomeka umupira kwa rw'ibumoso ariko uba muremure. Uburyo bw'imipira miremire urabona ko kugeza ubu ntabwo ku ruhande rw'u Rwanda birakunda. Mayeri cyangwa se tactique umutoza Frank Spitler yazanye kuri uno mukino ntabwo aya mayeri arakunda. Nukuza rero kuza guhindura cyane cyane ko bari kugenda bekereza iminota yo gusoza igice cya mbere. Umusifuzi witwa Ahmed Helal urakora ku mukinnyi gatoya no kwita sifura. Ibi nabyo rero iyo ukina umukino nabyo ugomba kugenda ubyiga ukamaze kumenya uko umusifuzi ameze ndetse n'uburyo ayobora mu mukino, kuko iyo ukomeje kwiramanta kenshi wisanga ahubwo ikipe yawe yakashijwe cyane. Kufra rero mu kibuga hagati terwa n'umusore witwa Ali Yusuf wa Club Afrique. Manzi Thierry awukuraho Muhisha Gilbert, Muhire Keve mupira bawurengeje no kurengwa n'ikipe y'igihugu y'u Rwanda. Rero no kurengwa n'ikipe y'igihugu y'u Rwanda ku ruhande rw'ibumoso. Claude utabonye utakoze za monte nyinshi mu mukino, icyo ni igisobanuro cy'uko defense y'Amavubi isumbirijwe. Kundi umusore ukina umupira wo kwataka, wa muntu utegerejwe ko yatanga imipira yavamo igitego, ama set pieces, imipira nk'ingo y'imitekano. Iyo itabonetse rero bari igisobanuro ko ikipe yasubiye inyuma. Kubera ko mu buryo buri tactique ikipe y'u Rwanda n'umuriza gukinira inyuma cyane bagakina iyo mipira miremire, ariko nanone nibwo wakina kuri jeu direct nabwo ugomba kuba mufite uburyo mwanima iyo jeu direct. George yakina na Muhire Keve neza hariya mukinira inda, ariko Muhire Keve umupira utakaje. Rwankwa Steve kina na Gilbert kwa rw'ibumoso acomeka neza kwa Niyomugabo kuri atera centre. Permina provisoire ni muri kora rimwe, abantu bose barabizi. Usura urubuga wa eshatu Action College akadomo rawa. Aha kuri uru rubuga haba hariho ibizamini ku giceri kimwe cy'ijana, ukora ikizami cy'ibibazo 20 kugenda usubiza wimenyereza, imashini gukosora ikwereka amanota wabonye. Bikuzamura confidence, bigatuma wizera rwose ko n'ubundi n'ujya gukora bizaba ari simple. Siko bigenje nakoreho utuntu tuduteste two kwimenyereza cyane. Director se niwe agiyemeje urucabana 18 n'urucabana. Service nta makemwa muhabwa n'abantu zo ku rwego rwo hejuru. Action College number 1 kabisa.
rero ibindi bisobanuro muraze kuri 078 7 7 8 6 cyangwa 078 7 24 wanabasura ku mbuga nkoranyambaga zabo zose ni Action na Karongo College ndetse no kuri YouTube ariyo Action School Rwanda. Wanabasanga kandi ku mashami yose ariyo Chic, Remera, Nyabugogo, Kicukiro, Musanze, Rubavu ndetse na Kayonza. Iyo bayita Action College. Yes, nguko rero uko byifashe. Kirere kinyuzemo, ndabona kinyuzemo kiravuga giti mwemeretse gato. This may be tubanze natwe twigaragamenye twebwe kirere inkuba zikubite. This may be due to bad weather or a faulty connection in the installation. Bad weather. No kongera ka refreshing fresh. Baravuga ngo ntawe ujya inama n'ikirere ko bajya bavuga. Abo bita Christophe Matata tarafa yaravuga ngo vyashaye. Ivyuma vyashaye. Ivyuma vyashaye. Hano rero hari ubutumwa bwinshi Claude. Turebe yego. Ati ni Dani ati ndabakurikiye. Ati kwa Mutsinzi hanje ati ni mukaji hariya mu by'Imana. Ati hafi école secondaire do Mukingi. Dom King. Mukingi hari. Mukingi. Ntago ari kuri école de science. École secondaire ya Mukingi. Mukingi. Mukingi ubwo ni nk'akagari. Mukingi ni akagari. Urumva rwose Rwanda TV. Amavubi yarabonye kufra nziza ariko Manzitsi yarashaka guserebeka umupira biranga ngo ushyiremo ncundura biranga. Iminota 41 Libya kimwe u Rwanda ubusa mu minota 4 turamenya iyo bongeraho hanyuma tujye kuruhuka. Kabara kwemeze rero amajonjora y'igikombe cy'Afrika kizabera muri Maroc. Umwaka utaha kizaba ari mu minsi mikuru kuko kizatangira tariki 21 z'ukwa 12 habura iminsi 4 gusa kugira ngo Noheli be gisozwe tariki 18 z'ukwa mbere muri 2026 kibere Morocco hari ibwami hari ku mwami Mohammed. Ni Mohammed harya cyangwa ni Hussein? Mohammed wa gatanu. Ni Mohammed. Iyi ni karta y'umuhondo. Tego umuntu bamuterekasi karita y'umuhondo ikosa bakoreye kapiteni Bizimana Djihad yaracitse umuntu ariko uyu mudefenseur aravuga ati mu by'umutoza yanyigishije yambwiye ko nimbura umupira ntazabura umuntu amutera tackle aramusebereka Majid Mustafa bahita mwereka karita y'umuhondo myugariro wavutse muri 90 tariki 23 z'ukwa 11 akina muri equipe ya Al Akdari wabo muri Libya. Karita kabiri y'umuhondo ya gatatu y'umuhondo ku banyaribia kufra ikipe y'igihugu Amavubi. Umuzamu Murad Abubakar Al-Wuheshi aravuga ati nimagaraye neza. Kufra imbere gato cyane marandwe musabeka kurandi go buryo bw'ikipe ya Libya. Attention Amavubi yabonye kufra nyinshi. Attention agiye kwitera mu Kevin ahagaze we na mugabo na niyo mugabo Claude. Attention kufra Amavubi barashyira hariya ku mutwe. Attention Muhire Kevin unarayizamura gonga na mutwe neza cyane abo barabuni barebare. Gonga passe kuraho umupira bakizamu Fadel Hamad Islam Mansour. Attention cenga umupira kwa Mugisha Gilbert barafindus pira uragenda anza kukoraho ara proteja nkaho ari twari kurengura proteja kwe amusifuza aravuga ati no banyaribia awe kweri ati no banyaribia kocha Mico yashyushye avuga ati turahangana agiye kurengura rero Sanad Bin Ali musore w'equipe ya Al Nassr wa muri Libya. Attention passe Amavubi arizamukiro arashaka kuroba umuntu hano aratekereje neza cyane muri Kevin ariko biramwangira ibyo atekereje mu mutwe yarafite mu mutwe no kubishyira mu bikorwa biranga Pirano gateruka imbere za murya Murad Abubakar Al-Wuheshi. Urabona ukuntu umuzamu wa Libya asa na Cristiano Ronaldo. Ni muri Murate nuko ari umusore yatize umwitegereze neza amaso. Yavutse 97 uyu mutipe. No mujene ukiri muto. 97 tariki 28 z'ukwa kabiri. Yavutse kwezi kuri okurangira 29 ni 27 sorry. Aya wabeta Vincent hariya mu Bubiligi Vincent Berigi. Ndabona ari 2-1 by'u Rwanda. 2-1. Ndabona ari 2-1 by'u Rwanda. Nanjye banyandikiye prediction nabo ati ndabona ari 2-1. Vincent ati nitwa Noel ati nanjye nizo ngaho Mukingi atakagari kitwa Kamusenyi ahubwo Mukingi n'umurenge.
arambwira ngo Mukingi ari komine yari komine ngo akagari ngo kitwa ka Musenyi ngo Mukingi ari komine. Ubwo rero ubwo nyine ni umurenge sibyo se? Umurenge ni wa Byimana, umurenge ni Byimana. Akagari ni ka Musenyi. Ubwo rero akaba ari uko bimeze. Ati niho nize superieur rwose ndahazi. Yes, akaba uko bimeze. Ntwari aradukurikiye nawe, Ntwari wa mutaramu wacu wo muri Rwandan Bowlers. Yego. Uramubona? Ndamubona. Akaba uko bimeze. Tasi minota 44. Aracakina neza cyane abana basare b'ikipe y'igihugu ya Libya. Asubiza inyuma Ali Yusuf Ibrahim Al Musrati. Arotera umupira muremure cyane ashakisha Osama Mukhtar Richard Werko. Awutera nawe uragenda urenga no kurengurwa na niyo mugabo Claude. Minota 45 iruzuye kimwe cya Libya ku busa bw'u Rwanda. Kabisa. Ese uyu musifuzi wa kane w'umunyamorice Patrice araza kongera minota ngaho 3. Minota 3 inyongera. 3 inyongera kabisa. Kugira ngo tujye kuruhuka hano kuri stade yitiriwe tariki 11 z'ukwa gatandatu cyangwa Tripoli Stadium niyo murwa mukuru wa Libya. Rwose akaba uko bimeze. Libya mu by'ukuri navuga ko ari igihugu cy'inshuti y'u Rwanda Claude. Ko urabizi ko tugiye dufite ibikorwa byinshi. Libya nta kibazo. Libya ko n'uyu musigiti w'Nyamirambo hariwo kwa Gaddafi sibyo? Gaddafi no Libya ibintu byinshi cyane. Libya turabana na president waje bundi muri inauguration ya president wacu yarahari. Dufite n'abantu baturutseyo ba ambasade zirahari. Nino hari ambasade ya. Nino dufite ambasade hano hakurya abaturanyi bacu hano. Cyane. Libya nta kibazo dufitanye. Ambasade wa Libya ahangaha ndiho ncukumbura ya nkuru ya Jihad nawe yaradufashije cyane ambasade wa Libya mu Rwanda. N'umugabo w'umwana mwiza cyane. Yaravuze ati aba bagabo ndabazi mbanye nabigiye kinini ni imfura nini yangamugaye. Ati umwana mushaka kuvuga ngo ni maneko ati ibyo bintu ntabigeze ariko ni makuru menye mukanya. Kafu ibintu bishyize ku rundi rwego. Libya bashobora kwihana. Ayo makuru ni amakuru nk'uyahantu hizewe cyane ariko bazanye ibintu byo kwimvoga ku rugero rwa 90% politike mu mikino. Bavuze bati ibyo bintu mwakoze mutere match nta kibazo ariko muraza gutanga ibisobanuro kandi ibyo bisobanuro bigiye gutanga birajya direct kwa Motsepe. Yababwiye ati ibyo bisobanuro mu nyandikire mu ikibazo cyabaye yego mu ibaruwa izi wanje direct president wa CAF Patrice Motsepe cyane. Akaro kameze minota 3 bongeyeho hashize 2 harabura umunota umwe. Attention kirompera nyuma gato cyane ko afite nomborenga mu ruhande rw'uburyo ashyira imbere ashakira Georgia mpira arawurenza. Umupira arawurenza. Claude turaza kureba mu kanya kuri bench niba ashobora kuza bisubizo ariko nk'abo mbona bavamo nka Rubanguka akagombye kuvamo. Rubanguka yakuri kuvamo akajyamo Kazemiro. Hagakwiriye kuvamo umuntu bita Barafinda ndabona nta kintu arakora kugeza ubu. Tugashakishiriza muri Samuel Gelet. Yego. Kuko Gelet ubushize arafashije cyane kandi yakinnye neza. Na Rutayizamu inshuti inosa ntawe twabonye muri iki gice cya mbere. Akajyamo Gitego se. Dufite wa mugani Gitego. Nawe yapfa kujyamo. Attention. Kore ko sari attention uyu musore ntafite umuhondo. Ni karita ya kabiri. Oya ntayo. Ntayo uyu muvandimwe akora amakosa. Ikarita ya kane bayihaye Faisal Saleh ni captain. Yego bakoze amakosa menshi cyane abanyaribia. Faisal Saleh nabo ntago ari abahanga cyane reka. Sore equipe Al Hilal wa muri Libya. Faisal Saleh bamuhereza ikarita y'umuhondo. Ndamubona Dr. Nuhu nitwa Nuhu Asman. Cyane Nuhu Asman. Faisal Saleh bamuha nagwa muhereza bamuha ikarita y'umuhondo kuba yimuhereje yayitwara. Gelet yaje muri ryari yayike Samuel Gelet yaje mu cyagiye bipfa buriya kuntu rungana ni kure cyane bararinaniwe yahageze ejo sejo nejo sibururumva uwo mukinnyi we byagenda gute ahubwo nabo ba Jihad baramabuye ba Jihad ibintu baba barariye by'amakwanga yo wabirubavu dore Jojo yavuyemo nibyo hana wirira za hot dogs se hot dogs wira mahada yibere McDonald's n'amahamba za McDonald's kareka hano imitsi imikayi ireguka bagiye kuruhuka akwishinga umwana birira isambaza zo ku kivuwe agara kuri mu mucanga hariya kwa figure yaguruka mu mucanga
akaba rero ari uko gahunda zimeze. Reka tugere gutya twamamarize aba bavandimwe amakuru ya radiyo rwanda murabizi aratambuka saa 2 z'ijoro. Yes. Kuwa mbere ushatiye igikombe cya Afurika 2025 kikaba kirangiye ikipe ya Libya ibonye igitego kimwe cyabonetse ku munota wa 16 gitsinzwe na Sobi Al-Daw, gikora nacyo gitumye gitandukanyije amakipe. Mbaye byinshi byawe mu no mukino, hari byinshi byo kuza kuganira ko ino kipe y'igihugu Amavubi, gusa amabwira ko bafite undi mukino uzabera kuri Stade Amahoro ku itariki ya 10 z'uku kwezi, aho u Rwanda ruzarwakira Nigeria ku isaha ya saa 9. Gusa ibyava ku mukino wo muri Libya byaba ari imbarutso nziza yo kuza kwitegura uyu mukino ugomba kuba ku ikipe ya Nigeria idafite umutuzo. Ku ikipe ya Nigeria irimo ibibazo byinshi, nk'abo ba Victor Osimhen, za transfer zabo zitakunze, ba Demola Lookman, transfer zabo zitakunze, bityo u Rwanda rukaba rwabyuriraho. Gusa hari byinshi byo kuganira kuri uno mukino, kuko mu by'ukuri Amavubi yabonye uburyo yabyaza umusaruro, ndetse ubwo buryo batereye inyoni baje kubyuguriraho abanyaribya bahita babona igitego. Ni byinshi byo kuvuga kuri uno mukino, tuzana ko tugaruka cyane ku mutoza w'ikipe y'igihugu Amavubi ukoze impinduka bisabye iminota hafi 40 kugira ngo abe yakora impinduka za mbere. Byaranze uyu mukino, Libya yabonye 47 mu gihe u Rwanda rwagumanye umupira kuri 52, ariko wareba mu gutera mu izamu tot shot amashoti 5-3, ariko bose bagize shot on goal, ariko ya Libya yo yaje kuvamo igitego. Iyo ni imibare tableau de bord yatwereka biriya, ariko David wavuga ko mu kibuga hagati kugumana umupira Libya yabahinza kurusha u Rwanda, ari none navuga igitego cyavuye cy'uno mukino. Kayishema ngira ngo tujya tuganira ku mukino uko wari umeze mbere yuko unatangira, nabikubwiye ko uburyo bw'imikinire bwa Milton Imico akina umupira w'Abadage, so nuvuga ngo ni umupira uri compact, urafunganye, ariko noneho hakabamo no kuza gukinira kaza no gucunga ku maje rapide, nuvuga cyane cyane imipira ibisoka muri mediane igaca mu mpande. Iyo ari biragura ko no kurane rw'u Rwanda ku mutoza Frank Spitira, icyo tuza kubona aza kubaza gukina block, aza kuza kuba ari inyuma, hanyuma akaza gukina kuri iyo mipira miremire, cyangwa se akaza gucungira kuri za counters. Sigururu uwo mukinnyi we byagenda gute? Ahubwo nabo ba Gerard barambabuye kwa Gerard ibintu baba barariye by'amakwanga y'Iwabiro Rubavu, dore Jojo yavuyemo n'ibyo. hatangira kuboneka ama espace aho uyu mipira iri buze kuza guca, ku buryo babakinnyi nka Jojero watangiye agabanya ikibuga akinjiramo hagati, iyo mipira akayibona akaza akayitapingaho akayigarura hagati, Gilbert akaza agasebera hagati akayigarura. Uko kuntu mugenda mwubaka niko bituma rwa rukuta rw'ikipe muhanganye ruza kuba rutandukana, harimo kaza gukina. Ariko ku ikipe y'igihugu urabona ko gukora nibura pass 3 byagoranye, yaba Muhire Keve urabona ko umukinnyi ufite igihunga cyangwa se ari gukina kuri precipitation, imipira arayitakaza. Uwitwa Rubanka Steve nibyo arajya gusaba imipira, agakina imipira ya kabiri, ariko ukabona ko Jihad ndetse n'uwitwa Rubanka Steve bari gukina harimo ekari nini, harimo distance ku buryo ubwabyo kujya guha pass umuntu uri kure nawe akaza gushaka undi. Nava ko akukuntu kutegerana, kutabonamo icyo kintu cya chemistry hagati y'ikipe y'igihugu Rwanda, ariyo mpamvu mediane ikipe ya Libya isa naho yabaye cyangwa se yagize security ku buryo tutaratangira kubonamo amadeshe technique. Gusa twabonye Amavubi yinjiye mu mukino byihuse, kuko nk'umunota nk'itanu ya mbere tutangiye kubona ibimenyetso by'icyo Amavubi ashaka, tubona Amavubi ari mu buryo imbere y'izamu, ariko uko iminota yagendaga izamuka nibwo igitego kibonetse kuri Libya. Twabonye ari passive cyane itakubonanaga imbere y'izamu, ariko biza kurangira igitego kibonetse. Yewe twabonye okaziyo, abantu baza kuyibona okaziyo ya Nshuti Innocent n'itavuyemo igitego. Reka tujye kuri okaziyo z'Amavubi, hari ikinzo cyayo bukorwe. Nuvuga ngo okaziyo ya mbere y'uwitwa Nshuti Innocent ni umukinnyi wijyanye wenyine, nuvuga ngo ni passe bateye, ni true pass, ni basse yaje iri mu kirere ijya imbere, Nshuti Innocent arifata, ariko defense nawe navuga ko defense yabanje kugeramo hesitation ko ashobora kugenda akaba uwa mbere kuri baro, ariko yisanga ariko akunugira ibitekerezo bibiri, Nshuti Innocent aragenda. Ikintu cyane cyashobokaga nuvuga ngo iyo ukoze step over Kayishema umupira uri mu ruhande rw'ibumoso, nuvuga ngo wowe side nini
ufashe izamu ahantu riri nawe aho uri igice gisigaye kugira ngo ugere ku murongo navuga ko ikibuga kirangiriraho uri ku ruhande rw'ibumoso, ikintu umudefanseri akora afunga ko ugaruka iburyo, akavuga ati reka nguhereze ibumoso kuko nujya ibumoso nawe wihaye umupira uraba uri kujya mu cyitwa umukinnyi we byagenda ahubwo nabo ba Gerard bari amabuye ba Gerard ibintu baba barariye by'amakwanga y'iwabo irubavu dore Jojo yavuye hano wirira za hot dogs ise arabeze n'urukwepa izamu wowe umuzamu icyo ubusigaye n'iki yibere McDonald n'amahamba karekare imitsi imikayire bagiye kurohoka umunsi kiba gihari afishije umwana wirira isambaza zo mu kivugo kereka ruvuga ngo umuzamu uhagaze nabi bare kaba yamuca mu maguru cyangwa se yamuca mu biganza, ariko kenshi wisanga uteye umukinnyi we byagenda ahubwo nabo ba Gerard bari amabuye byamusabye ibintu baba se n'ushaka gukuruwaza ajyana umupira kuri deuxième poto, akenshi nano yikuruwaje ukoresha ukuguru kw'ibumoso umupira urasohoka ukagenda ukajya hanze y'izamu. Hari ikintu cyo rero nuvuga ngo iyo ukubise step over imwe iya kabiri ntabwo ujyana umupira, ukora iya kabiri nabwo umudefanseri ukahita ubusa n'umukuruye noneho ukagaruka iburyo kuko aho ngaho wamaze kumucengesha umubiri iburyo haba horoshye, ukagarura no muri kwa kuguru kwawe ukaba watekereza uburyo kuba wapurasa. Buriya nibwo buryo inshuti yose agomba gukoresha, ntagomba gukora step over ajya ibumoso, ahubwo yagomba gushyiraho iya kabiri kugira ngo umudefanseri amere nk'ukurikiye noneho agaruka asanga kwa kuguru kwavuye mu nzira. Hanyuma kuri Bizimana Djihad umupira niyo mugabo Claude yaramuhaye yarawumugaruriye neza. Bizimana Djihad yateye umupira asa n'uhagaze ariko we ashaka gukurura cyane, kuko umupira avuga kuri premier poto ashaka kujyana kuri deuxième poto. Hari abisaba ngo wowe usabye umupira niyo karite y'aba mediateur, iyo umupira ugiye kuwaka ubundi ugomba kubanza kuba wateye imboni uzi ngo opponent inyuma ari he, kandi ubona ko Bizimana Djihad yarahagaze inyuma nta opponent wari uhari. Hari byashobokaga ko iriya baro yazaga agakora controle ya demi tour ntoya gusa agapira akakitereka imbere akaba yatekereza uburyo yaba arimo aratera. So ibi byose rero nuvuga ngo Kayisha bane kukubwira ni cya gihunga ikipe y'igihugu Rwanda yinjira muri gice cya mbere, ubona ko n'abakinnyi bagifite iyo precipitation ituma babakinnyi ibintu byabo, kuko ahangaha difference twagomba kuza kubona ku Rwanda rw'u Rwanda ni ama exploit individuel, n'abakinnyi ku giti cy'abakora ibyabo, ariko umukinnyi ku giti cye kugira ngo akore itandukaniro nuko precipitation cyangwa se icyo gihunga kiba cyamaze gushira. So niho navuga ko rero ku Rwanda rw'ikipe y'igihugu Rwanda icyo gihunga kigomba kuza gushira ku bakinnyi nicyo kiza gufasha ikipe y'u Rwanda, kuko ubona ko resultat cyangwa se igitego kiza kuboneka kiraboneka mu buryo navuga ko busa naho buri bwa exploit individuel cyangwa se umukinnyi ku giti cye cyangwa se amakosa y'abadefenseur, kuko twebweje yacu ntabwo kugeza mu gice cyane tubonye ntabwo ari je itanga cyangwa se perimeter kipe kuyabona leta, kubera ko nitwubaka aho turimo turakina yabya ibintu twakwita ibyo nakwita nkambaro bukiye, ko nuvuga ngo n'umupira mediane imipira igasohoka noneho bakiri bo mu mpande abo bakinnyi yaba Mborenga ndetse yaba na niyo mugabo Claude kuma overlap kuzamuka kwabo bakagarura imipira hagati. Ibyo nubwo buryo rero niyo game approach umutoza akaba yakoresha, kuko nushaka gukoresha abakinnyi uzasanga witwa Shutino sare kwisanga wenyine ndetse na kumwe George twasanga buri imipira yose bamuhaye yisanga ari mu bakinnyi babiri. So nibwo buryo navuga ko cyangwa se game approach umutoza agomba kuza gukoresha mu gice cya kabiri irimo kuza guhanana umupira, kubera ko gukina je direct twe iwacu ubona ko bidakunda, long balls zo nabo zikunda, air balls imipira mu kirere yose urabona ko izo solution eshatu zose ku rwego ikipe y'u Rwanda zanze. Libya kimwe Amavubi ubusa, Mico kimwe, Frank Spitira ubusa, gusa cyari iminota 45 yo gushaka gusa ikimwe mu byabaye nibyo byabonye amakarita, ariko ku ruhande rw'Amavubi babaye bambere gusimbuza kubera ko Kwizera Georgia wageze muri camp ku munsi weje mu rugendo rwo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ntabwo abashije gukomezanya n'abagenzi kuko yaje gusimburwa na Samuel Gerete. Hari Maxime, hari Adolphe, hari Yunusu, hari Shimwe Christian, hari ndetse Didier Iraguha n'Igena Mugisha Byiringiro Gitego na Ruboneka. Ninde David umuntu avuga ngo umukandida kugeza ubu ngubu ushobora ko muri abari hanze wo kuba yakinjira mu kibuga n'icyaza gukora, kuko ntabwo ikinza ari ukwinjira ngo n'ukwinjira n'iki muri abasigaye hanze, ninde muntu waza gatanga igisubizo? Nuvuga ngo iki cyambere cyo ikipe y'u Rwanda nkubwiye uburyo bwo kuza gukina icyambere turi kubona urufunguzo rw'umukino ndetse n'uburyo bwo kubaka buraza kuva hagati, kuko hagati urabona ko mediane irimo
Djihad irimo Ruboneka ndetse yewe ikaba irimo na Muhire Keve iratandukanye uko urabona ko Muhire Keve yatangiye kujya gusabira imipira ku ruhande rw'ibumoso Djihad arimo arayisabira iburyo umuntu wenyine urimo urakiniramo hagati urimo turuna hagati ni Rubanguka Steve urumva ko batangiye kuba eparipiye kandi urumva ngo uko muba eparipiye muri batatu hagati byorohera ko abakinnyi opponent akwambura umupira byoroshye uko niba uri mediateur wasabiye ku ruhande rw'ibumoso n'undi agasabira ku ruhande rw'ibumoso ya mediane yo iraza ikabasude kuko iyo umupira ugiye ku ruhande umuntu arakurikira bakamera nkaho navuga ko bafite nk'umugozi barimo barakururana wa wundi arakurikira bagakurikirana waje iburyo ku buryo navuga ko barimo barakora nka esui garasi ibi biba byoroshye so ruvuga ngo rero igisubizo cya mbere ku ruhande rw'ikipe y'igihugu y'u Rwanda kuko urumva umukinnyi wataka ava mu mpande wa mbere yese avamo ruvuga ngo kuri remplacement ya kabiri urebye kuri Gilbert umuwinga arimo arakora bike navuga ko ku mipira imugezeho arimo arageza kubikora igisubizo cya mbere kiraza kuba mo hagati ariko Kayishema ntabwo aka kanya tukigaruka igisubizo ari kwita ukora remplacement ahubwo nuvuga ngo nuguhindura game approach uburyo bw'imikinire niba wakira igice cya mbere ukaba bamaze kubona adversaire ko hagati hebo bari pose barimo barakina urebye uri musore yaba Agrebi yaba Osama yaba Omar urabona ko nibura barimo barahamagarana ukabona ko ikipe ifite chemistry hagati yaho harimo harakora cyane so uburyo bwa mu gice cya kabiri rero ntabwo ubu igisubizo ari remplacement y'umukinnyi kundi cyangwa se umukinnyi winjiramo ahubwo igisubizo nubwo buryo bw'imikinire icyo kubanza gukuramo abakinnyi igihunga umupira uhere ku umuzamu akine n'aba defenseur mu mutima defense cyangwa se bari mu mpande uze uce hagati uko kubaka rero ko abakinnyi bakina hagati ndetse no kuza gusa Muhire Keve kureka gusabira ku mpande cyane ndetse na Djihad gusabira ku mpande ahubwo bakegerana bagakora twatuzu cyangwa se triangle mu mupira w'amaguru ubundi babyita ariboso cyangwa se mu mupira w'amaguru hano mu Rwanda tuganira cyangwa se abantu baganira bayita ariboso uko kwegerana kwanyu mugahanahana mugakura adversaire hanyuma akaza babakira mu mpande bakabona imyanya yo kuza gukiniramo niyo game approach umutoza agomba kuza kugarukana ikindi kugabanya ino mipira iri kuva inyuma ikarenga abadefenseri ikagemera kubera ko Shuti Innocent ntabwo ari wa mwataka ugonga gabariye n'igihagararo cye ntabwo gishobora kuba cyatera ikibazo abadefenseri so nuvuga ngo rero igisubizo cyo nyine kiri mu kuba gusaba abakinnyi bakiri gukina hagati ya triangle kwegerana bakubaka noneho ahubwo bakagira uburyo bw'uko niba bakoze passe imwe ebyiri umwe mu bawinga aba yasohotse hanyuma bakaza guterura iyo mipira yaba true passes yaba ama air balls akajyamo ariko asohoka mu mpande apana kugenda ari fresh ajya kuri aba defenseur ngabo rero abakinnyi b'ikipe y'igihugu Amavubi basohoka mu Rwanda rero bategerejwe mu 45 yo kuza kwitegamo intsinzi bibutsa ko mu mateka nta mukino urahuza amakipe yombi Libya n'u Rwanda abonetsemo ibitego impande zombi no kuvuga ngo nibura u Rwanda rukona igitego Libya ko igitego aho bitabaye 0-0 byabaga ari ibitego izamu rimwe ryera u Rwanda ruka intsinzi hanze y'u Rwanda ku itariki ya 14/3/2015 aho u Rwanda rwatsindaga Mozambique ku igitego cya Sugira Neste turacyategereje intsinzi yindi hanze y'u Rwanda bibutsa ko windi mikino iri kuba kugeza ngo abagiye kuruka nka Komore igiye kuruka inganye na Gambia igitego kimwe kuri kimwe mu gihe cyo ikipe y'igihugu ya Sudan yo yatsinze Niger igitego kimwe ku busa igitego cyo kubota rimwe cyoroshye uwo nundi kugira ngo Christian avuga ko yaza agafata umwanya wa Niyomugabo Claude Christian ashobora kuza gufata umwanya wa Niyomugabo Claude ko Christian ni mwiza muri offensive mu kwataka ngo imipira ya buri mwanya imbere y'izamu arihuta imipira y'imiterekano ashobora kugushota ashobora kuba yatanga cross amacentre meza ari soigno amugani no gutera amakufra meza ari press ashobora kugira ibyo atanga nawe yaba ari mwiza na placement zose zikora zishobora kuza ko ari poste par poste abakinnyi bajyamo neza bakina imyanya imwe niyo nabo bagiye gusimbura bitari remplacement tactique remplacement kigaragara no kugerageza gushaka ibisubizo byadufasha muri ataka ariko still umwataka de point wa mwata kusoza turaharwaye biremereye cyane nahoze numva Riga navuga ngo afite amakuru ko wa musore ukina mu Swiss ashobora kuzaza nko mu kwezi kwa mbere ariko urumva uyu munsi ni match ya mbere dukinnye ejo bundi ku itariki 10 ni iminsi ngahe ni iminsi 6 hano Kigali twakira ikipe ya Nigeria ifite match na Benin kuri kwa gatandatu Nigeria izakina na Benin kwa gatandatu hanyuma bahita baza bashyize ku akse bazakina ro bita uyu Godswill Akpabio International Stadium bazavayo kuri 7 bagere Kigali ku 8 bakine ku 10 n'Amavubi Nigeria nshobora kwikanda Nigeria umuntu ashobora kwikanda ngo
ariko kandi gutangira guterwa n'aha dutsindwa na match gutsinda abanyalibiya. Reka turebe iki gice cya kabiri Claude, turebe ko byifashe. Yes, indi mibare turagenda tuyikora neza cyane kabisa. Reka twongere tubahe ikaze. Ndabona nimero 7 yinjiyemo asimbura nimero 8, yabonye ikarita y'umuhondo. Buriya mutoza ahise avuga ati nimero 8 kagasore katanze pase y'igitego kitwa Nouradine El Jalaibo. Yabonye ikarita y'umuhondo gakanagiye muri Kevin. Hagiyemo nimero 7 yitwa Ismail Tadri Sharadi, akina muri Al Swahili. Yes, urakoze cyane kuri kumwe na Radio Rwanda kabisa. Kwizigirana rugangurana na kimwe uri buze kutuburana turabwira byose uko bimeze kuri uyu mukino hagati y'ikipe y'igihugu Rwanda Amavubi ndetse n'ikipe ya Libya. Ese biragenda gute? Minota 45 y'umukino bagiye kuruka ari kimwe kubusa. Hanyuma abana baba ball boy b'abanyaribya batangiye kwimana imipira cyane niko barobeze. Twakaze rero ku mu gice kabiri cy'umukino hagati ya Libya ndetse n'ikipe y'igihugu Rwanda Amavubi. Bagiye kuruka ari kimwe kubusa. Ese minota 45 iratanga iyi shusho. Reka turebe. Nebsa batasa bari zamukereza cyane nshuti yashyira umupira kwa Samuel Galete mu ruhande rw'iburyo. Samuel Galete arayipasa Mbolengo, umupira baromuterana, umupira warengana kurengurwa n'ikipe y'igihugu Rwanda Amavubi. Araryama umupira Lorenza umusore wa mbere nimero 3 Subihal Dawi watsinze igitego. Kabisa Samuel Galete yarakinnye neza cyane nk'umunyaburayi. Yakina avuga ati nawe ugomba kuba wazamutse niba ukina kabiri reka mugire hariya muri bine. Aba bana ba Galete na ba Vences noneho Maxime Vences urabona muri kampu aba bapeti urabona gutya mujya gufata amafunguro bo iyo bamaze gufata ifunguro iryo riri ryose ribi rya mu gitondo ribi rya saa sita ribi rya nimugoroba bayita bakatekaho tuno tuboro twatekaho noneho bakayita bashyiramo andi mafunguro. Atasemereza goal! Nshuti Amavubi mbega ubushyuhe. Amavubi yitwa Bizimana Djihad Jitro bamunagira umupira arawuzaburana cyane ariya arawukavinga imbere y'izamu. Abadefenseri bari mbese cyabarangaje uwo bita Nshuti Innocent arabacomoka arabinjirana ashyiraho agatuza agwana n'umupira muri file. Terekamo Rwanda Amavubi igitego cyiza cyane giturutse ku mupira wari urenguwe na Mbarenga awurengurira kapiteni Bizimana Djihad mu ruhande rw'iburyo kabisa muri yo nguni azamura umupira avuga ati nta wamenye wasanga hari umukinnyi uriyo. Uwo bita Nshuti Innocent umupira ushyira mu gatuza agwana nawo mu ncundura kabisa. Igitego cy'umwataka, igitego cyo gukanura, igitego cyo kuba maso muri box kabisa. Bienjwe Nshuti, bienjwe kabisa Nshuti. Match rero nibwo yaryoha sasa, match nibwo yatangira. Tunisia hakiri kare mu by'ukuri cyane iminota myiza cyane 48 umunota mwiza cyane. Wabonaga ko dushobora gukina ibintu byacu bigakunda. Wabonaga ko Amavubi atangiranye inyota. Urabona ko koca ibintu baganirije mu kanya wahita ubimenya. Wahita ubimenya ibintu koca batangirije. Yarababwiye ati mwigira ubwoba. Mwigira ubwoba kabisa. Attention gwangana mutwe. Ariko nabikubwira ibyo twayihashije okaziyo nk'eshatu ziri net. Ariko abantu benshi bagiye batubwira prediction zabo, bafite abantu bafite icyizere. Amavubi urabona ko muri iyi minsi arakina afite icyizere pe. Attention Samuel Galete arazamuka neza cyane mu ruhande rw'iburyo. Attention passe bien joué. Mpira kwa Mbolengo mu ruhande rw'iburyo, shyira kwa Samuel Galete. Attention aragacoma neza cyane kwa Mbolengo. Umupira baramutanga, protege neza cyane umupira. Samuel Galete mu ruhande rw'iburyo n'ubundi aracyafite, aragapasa neza cyane, umupira bamukuraho. Umupira muremure siga abantu hariya barawirengereza, barawurenza nibyo no kurengurwa n'Amavubi. Nibyo kabisa. Nakubwiraga ibya Vincent na Galete. Yego. Yamaze gufata amafunguro bakateka we bagakubitamo.
bagahita bigendera bagasubira mu byumba barya duke bakibikira utundi. Attention shot ari ku muzamu ahita afata Amavubi yaragerageje uburyo ari ku muzamu Murad Abubakar Al-Waheshi uwo bita Samuel Garata aramubwira ati wari uri kure wari kuma tugakinana. Noneho nawe sinarababajije barambwira bati ni imico y'iwabo baba bivugira n'ibintu bimeze nk'igifurama sebye ko n'urufaransa waruvuga rwinshi cyane ariko bivugira ibifurama by'iwabo ibyo mu bubiri. barambwira bati rero ni imico y'iwabo niko bameze bo ntago barya ibiryo byinshi ariko barya kenshi kandi iwabo cyane cyane kubera n'ibintu by'ubukonje n'iki baba bakeneye energy ni umuco bakibikora bakiza aba bandi b'abanyarwanda baravugaga bari barumiwe ariko bageze aho barabamenyera baratuzinga rwose bakishyira muri tekawe bakizamukira neza gake gake biganirira bakomeza iminota 50 rero kimwe Amavubi y'u Rwanda na Libya. Iyi match ifite ijambo rikomeye cyane ku mukino wo kwa kabiri w'icyumweru gitaha u Rwanda rwakira Nigeria. Mukanya nari ndimo ndareba nyine urumva urutonde kubera ko Amavubi yari yatsinzwe rwaro rwa nyuma ariko byibuze baranganya katurebe kiza kuvamo tangiye gukina ibipira byo hejuru bibi cyane ariko Libya rwose ubona ko ikinika pe cyane nyine ni ikipe yabo cyane baramutse bavuze ngo shane bagiye muri shane kubera ko bose bakina imbere mu gihugu ni ikipe nyine ni ipe bafite ikipe shane aya akaba Kofra y'u Rwanda hagati mu kibuga bakoreye ikosa Shuti Innocent jezi zaje z'Amavubi ko ari nkeya aramavandimwe uri kuzigurisha se namuvuga kubera ko atishyuye ngo tumwamamaze ariko ngo bamuhaye 100 gusa urumva ngo zazanye n'imyenda ya ekipe jezi imwe ari kuyigurisha 40 ariko neza nizi z'abakinnyi z'umuriro ubwo rero niba ari jezi 100 kuri match ya Nigeria izi zashize pe Nyarwanda kwishyura 40 ku Mavubi arimo aratsinda subwo n'ibintu bya dana umutantino mpaye amakuru koko yakamayemo impano ko ari umuvandimwe ko tantine we yakamayemo impano aka jezi Ako tantine ko amaze imisi atigaragaza ko ntacyo kahungabanya rwose oya tantine amaze imisi atigaragaza ku bukungu bwanyu tantine rwose umaze n'ibyo utigaragaza Ojana no kubona jezi kugoye akajezi k'ibihumbi 40 ashobora kubona na jezi mugoye agakora izindi gest ibihumbi 40 ko muri ibi bihe bya Minerval ko nya cyane na Minerval wallahi no nacecetse bankubisiza ababyeyi nabonye ukuntu nyanyagira nacecetse bro kuro ndakubwiza ukuri ikintu cyitwa Minerval by'umwihariko muri uyu mujyi wa Kigali naho kinabya by'umwihariko muri uyu mujyi wa Kigali kiraza ni kimwe mu bintu bizajya bifasha abantu kuringaniza imbyaro rwose naho kinabyara yewe uribaza ngo mu kwezi kwa 9 ndatanga mu kwa 12 nongere ntange nkayo cyane mu kwa 4 nongere ntanga ni nkayo niko bimeze ewe ko bakomeza rero iminota 52 ishyira 53 kimwe Libya n'u Rwanda zabukana umupira neza cyane Jidro shyira umupira ruguru gatoya cyane bien joué konturenza cyane mu gishaje Libya mu cyanya umurongo ayo n'Amavubi cenga abantu hano aragapasa ariko baragukaniza cyane abasore b'ikipe y'igihugu ya Libya babiri baryama hasi umusifuzi aravuga ati ntacyabaye Omar Youssef Akoha bien joué attention chemeka passe imbere gatoya cyane abanyaribya barazamuka bihuta mu ruhande rw'iburyo n'ukwitondo barazabarinja muri box arafunga control yewe aragoba kaneza cyane uwo bita Mutsinzi Anse Jimmy uyu mwana wariya mukaji yatatabara akantu bari bakoze bano banyaribya karakantu kabi cyane au mutanzora gatoya cyane passe bacomekeye Captain Faisal Saleh atansa Amavubi barizamukira arepasa muri Kevin shyira umupira kwa Mbolenga Fitina atansi imbere arayizamura gongo umupira neza cyane bawukuraho attention bien joué Galette Samuel Marie arayizamura Mbolenga kuraho abanyaribya bawukuraho n'umutwe neza cyane aratabara Yusuf Ibrahim Al-Musrati rekipera umupira neza cyane uyu muvandimwe Ismail Tajuri Sharadi suza umupira inyuma gatoya cyane kuri uyu muvandimwe Subi Aldawi pasa hagati mu kibuga Sanadi Bin Ali umupira agenda urarenga
nuwo kurengurwa na Libya iminota 54 Libya kimwe u Rwanda kimwe kabisa. Aho muri reba match mwe mwigura Grey Bolt Energy Whisky kabisa. Tume musabana mwirebera match ya Libya n'Amavubi munaganira kabisa ngira ngo igihunga nubwo bakobanyarwanda cyagabanutse Libya. Wow. Asante sana mama, barikiwa sana. Kabisa. Gena jazz ndimo ndashaka. Uko wari usanzwe utugenza ukomeza ubigenze na kwa kundi. Gena singoranye. Claude hano muri Kigali no kwivugira. Oya rwose. Kumusanzwe utugenza. Abari ko abigenza. Hanyuma rero nababwira ko ahantu murebera match mwe nasoma kuri Grey Bolt Energy Whisky izanwa na Gashemere Business Company Limited. Grey Bolt Whisky usibye kuba ihumura neza ikaba inaryoshye igutera akabaraga n'akanyamuneza. Grey Bolt Energy Whisky n'izindi nzoga zitandukanye nk'ama whisky, amalika, gin, amaram, amavodka ndetse n'amawine. Attention imbere izo muyu munyaribia nangwa byumva Fadel Hamadi Slama Mansour nk'ibintu gasaza yarakoze nini kagapeti k'imyaka 22 uretse rebe nakoze manzitsiri do wowe agiye gushyira umutwe amera nk'utsikiye kunyereye umupira arawureka yababa we kashiramo umupira kano gapeti Fadel Hamadi Slama Mansour ka ekipa ya Ahli Benghazi ari kumpira kawutera hejuru kano kasore k'imyaka 22 tension iminota 56 kimwe ati mungi imbere rekipera amapira neza Amavubi atinda ku mahari kwa mahaye attention ijabo we baraririye gato ya cyane yari combinaison nziza cyane ariko Claude batinze uriya muntu utinze kumuha atumye ararira ko ni Gilbert barafinda aramutinza kwera umuntu bakinana kwera umuntu bakinana yasindije gato cyane yashidikanyije gakeya oh la la neza cyane aya Grey Bolt Energy Whisky kabisa uretse kuba ihumura neza ikaba inaryoshye igutera akabaraga n'akanyamuneza. Grey Bolt Energy Whisky kabisa izana n'izindi nzoga zitandukanye nk'ama whisky, amalika, ama gin, amaram, amavodka ndetse n'amawine. Zose rero murazisanga muri Gashemere Business Company Limited. Ni mwiza rya Nyarugenge ari muri B14 ukaba wanahamagara 0782 68 44 Grey Bolt Energy Whisky muyinywe kabisa mwinjoy kabisa. 57 Libya kimwe Rwanda kimwe akabaro ko bimeze ubona umuntu twamugaragara badusobanurira ngo ukuntu abantu bicara mu mahoro icyo yadukoreye bega mugaragu we hari link ngiye kumuha azongera bivuge neza mu kiganiro cyagihe urabona ko twavugaga ibiciro akadusobanurira akadusobanurira abantu bazicara yakoze ikosa none narabumvaga none kubera ko nari ndi mu rugendo ngenda mbura ukuntu mbigenza ngo nkosora ahantu cyashiramo bikabyo yakoze ikintu gikomeye cyane abantu b'ibihumbi 900 executive box yakoze ikosa rikomeye cyane hari to executive hari to box hari to none cyashizemo muri stade Amahoro ni 12 nutuntu tumeze nk'utuzu nyine nima mu batwita utubox nutuntu tumeze nyine nkuko wafuta agakarito ukagakatamo naho hantu hicara abantu baziranye baje ari gikundi kimwe intebe ahubwo nizo ntabaze ntago nzi niba harimo intebe 8 cyangwa 9 ariko nabantu nyine babicaye ahantu hamwe no kuvuga ngo harimo imyanya 10 no abantu muri executive box iyo uguze tike ngo uba ufite uburenganzira bwo gutumira abandi bantu 10 aha nicyo rero yego harebera nyine abantu baziranye bafitanye gahunda attention baratwisha urumva ewa ariko mugaragara agiye avuga ati noneho ngo abari n'utumasahi ngo bambara ngo dukweta ngo two hasi ugafata umuyaga ngo baharimo ngo n'ibigihomba ngo ushatse urarya Wuna champagne n'ibiki ariko by the way cyo bagomba guhindura y'abantu batsobanuraga bene bintu n'abantu bareba na match z'Iburayi mu stade akomeye ubanga wishyura ari amafaranga mu by'ukuri ibintu byose babirimo ariko aya ngayo urayishyura ariko ukanigurira ni bibi ntago ari byo
Iyo ubundi package. hagakwiye kuba hari champagne cyangwa wine bagomba gukofara yego pe yego bikajyana yego rwose ntabwo ujya kwigurira waguze executive Ibihumbi magana cyenda. miliyoni nibura y'ibihumbi ijana shereza mi oya Sherzone no gukora mu bantu mu mufuka Tukemeza rero iminota 59 Libya kimwe Rwanda kimwe comeka pase atasi imbere gato cyane bisigana n'abantu cyeneza cyane kapiteni ni Muhire Kevin umupira wamukuraho umusifuzi ati twikomereje twagiye barazamuka bihuta attention abona abanyaribia bamutereka hasi cyane muvandimwe Fadel Hamad Islam Mansour bamukorera ikosa kufra kipe ya Libya sizo mpira nyuma gato cyane kwa Ali Yusufu Abrahami Ali Musrati cyereje gato cyane kwa Subi Aldawi tanse barakina neza cyane sore comeka pase ku muvandimwe Sanad Bin Ali Sanad Bin Ali comeka pase kineza cyane umuvandimwe Ahmed Krawa pira barotakaza amavubi ararekipera neza cyane kiri umupira kwa afite nomborenga ariko akose nk'ibi arawuserebe kurarenga igipira babatera serebe ku mpira ari urarenga pira no kurengurwa no muvandimwe Subi Aldawi arawurengura baramukurura kufra Libya murongo abanyijiga kabiri arayipasa fafa ku muvandimwe Majid Mustafa ni muvandimwe ari Yusufu Abraham yari Musrati pira barabara imbaraza yawe araryama ukuramo Ntwari Fiacre kuramo umupira cyari byarangiye Libya akoze ikiranya gato cyane yari yabasize namwe uyu musore yari yabasize mu by'ukuri pira akoze ikirenge usa nk'umucika ariko reflex y'umuzamu Ntwari Fiacre attention barizamukira imbere zo Musubi Aldawi attention umupira umucaho Libya Fitina Mbalenga yararushumise Fitina Mbalenga anawe yaye gucenga umupira utakaza yewe comeka pase amavubi bitonde Ahmed Krawa rutayizamurira mwagira irimo irotsa irahusha ohereza amakompani imbere zamu ry'amavubi umupira urindiwe neza cyane n'umusore watsinze igitego Subi Aldawi arawukaraga neza cyane muri box kabisa rutayizamu waba witwa Ahmed Krawa ukina muri Al Ahly Tripoli araserebe ku mupira arawusha ni nawe urushije igitego mu kanya Fiacre yakora reflex nziza amavubi birasaba gutuza mwereke basubiza umupira inyuma gato cyane kwanze kwa Manzi Thierry kiri umupira neza cyane kwa niyo mugabo Claude kiri umupira kwa Gilbert Mugisha urande rw'amaso no bahengamiye cyo mpira imbere gato cyane kwa yaraririye keskiria pira rekipera neza cyane abasaba ikipe y'igihugu ya Libya bahorekera umuzamu Muradi Abubakar Al Wuheshi aratuza kabisa minota 52 abanyaribia bitegura gusimbuza nk'ubu ndabona umusore twa Mohamed Abdul Gader Betameri yitegura kujyamo tara mpira muremure attention control funga neza cyane arakipera neza cyane mpira barawutwara Muhire Keveruni Mburabutura boy simpira kwa mfite nomborenga aragapasa kwa Ramonka Steve hagati mu kibuga gapasa neza cyane wo bita Samuel Golet bakorera amakosa muvandimwe Samuel Golet Leopold Marie akaroka ameze nota 32 Libya gusimbuza nimero 13 na nimero 16 nimero 16 yitwa Ahmed Al-Zadawi nimero 16 yitwa Mohamed Abdul Gader Betamer akaba aribo bagiye kujya mu kibuga rero ndetse na Mugisha Bonheur Kasamiro international sore mu cy'ikipe Stade Tunisien akaba agiye kujya mu uyu mwana w'Ikanombe Mugisha Bonheur Kasamiro ariko azarihindure koko Kasamiro ariho arateza ibibazo azashaka undi mukasero ugezweho cyane aziyite Ugarite niba akunda maniyo sibyo yego abezabe Ugarite aya Libisimbuza rero namba 13 mugongoni akaba yinjiye mu kibuga asimbura nimero 18 Faisal Sari kapiteni avuyemo akaba asimbuwe na Ahmed Al-Zadawi hanyuma na nimero ndi wundi uvuyemo ni nimero 8 wa Mpete wabonye ikarita y'umuhondo watanze pasi ya igitego Nuradini El Jalayib asimburwa na nimero 16 namubabwiye twa Mohamed Abdel Gader Betamer akina muri Al Swahili kipe ikomeye ifite abakinnyi benshi Swahili irimo abakinnyi benshi Swahili iyo na Al Ahly Benghazi na Al Ahly Tripoli nizo ziganjemo hano cyane pe aya pira inyuma gatoya cyane ariko Rubanguka yagumyemo Bonheur agiyemo Rubanguka ndabona kirimo oya cyari binyobeye ntabwo arajyamo Bonheur
cyane mwaburiya na kaburimbo y'Inyamirambo yashyizwemo na Libya kubwa Kadafi umuntu wacu kabisa kandi buriya Kadafi Imana ikomeze kumuha amahoro kabisa na ntuze na buriya gike kabisa buriya uzi ko no muri ntuze no muri Central Africa hotel bafite nziza ari ya Kadafi karita y'umuhondo musifuzi aravuga ati ntabwo nayiguha kimwe nabi cyane bamukina nabi cyane mu gisha Gilbert yarabasize arihuta cyane ariko umusore wambaye nimero 19 baravuga bati niwongera afite ikarita y'umuhondo yarayifite Sanad Bin Ali arayifite rwose ariko n'ubundi yaramukora ikosa arayifite kandi yari ikosa ry'umuhondo tara umupira muremure cyane imbere za Mariko umuzamu Murad Abubakar Ali Wuheshi arafata na Cristiano barasa iminota 65 Libya kimwe Rwanda kimwe akaba ari uko bimeze kabisa hari spirit yaje mu Mavubi muri iyi minsi ababa we barimo bakina ibikibano bakina manzitsi hari utuntu ataranyemezaho tumwe na tumwe iyi myitozo ni bwoko bitoreje bigiye umupira ibintu byo gutera igipira ku maguru y'umuntu wagira ngo urashaka kumuca umurundi kujunyika ko babyita nuko bitonde pera rengana kurenga Rwanda niyo mugabo Claude Gatiritiri atasora urengura neza passe funga umupira kwa Casemiro Mugisha Bonner attention Claude arahagoboka atakira arawutwara ca muri babiri Claude umwana wo mu ruhango Mugisha Bonner arayipasa funga umupira nshuti tanga exterior ariko sifuza aravuga ati nshuti wabanje no gukora amakosa neza ni kufura kipe ari hafi murongo w'injiga kabiri haya ariko mukino gicuti wa Kiyovu na Bugesera warangiye gute Ariko Bugesera atsinze kimwe sinzi niba ariko byarangiye nabonebuka match ya gicuti yabaye mu gitondo kare nka saa 2 Gasogi United yatsinzwe na AS Kigali kimwe ku busa cya Emmanuel Arnold Okwi reka da Okwi tayari yatejemo Okwi yatejemo yatsinze AS Kigali rwose muri match amikali ko hahiye Shimiye Joseph aranadukurikiye nawe tumusuhuza cyane aponzuri yamaye update kabisa kare ahubwo ndarangara sinzi ukuntu kanciyeho aya bari zamu cyasara b'Amavubi barashaka icya kabiri Gura neza cyane umutipe wambaye 19 kwire ko ni karita yindi agasohoka mu kibuga ahubwo mico nibaza ubwenge kuko arabona umutuku rwose arabona umutuku cyane ahubwo umusifuzi w'umunyamorisi yamubaniye rwose zompera nyuma gato cyane Mutsinzi Anje Jimmy mwana w'Umukagi tension passe kwa Mugisha Bonner mwana w'Ikanombe Mugisha Bonner murumuna Wanduwayo Valer wo muri Musanze FC Chaka pasi mbere gato cyane Mugisha Gilbert ayishira kwande kwa Claude Yamagame barazamura go umuzamu Murad Abubakar Ali Wuheshi umupira marangawera ufashe sinzi ibintu bimufasha mu ntoki arajugumira umupira wagira ngo arafasha amakarashushe nshuti inosi umupira ashiduka umugezeho nshuti inosi agiye kudepoza n'ukuguru kw'ibumoso umupira arawuskwata yewe we falale arajugumiye wa mugani wa kabisa arawufaturanya arawugira ngo ziriya gazi isize amavuta nshuti inosi umupira abura mu maguru mbega ibyago by'u Rwanda barizamuca abanyaribiya ariko reka ipera neza cyane minota 38 kimwe urabona ko ibintu byahindutse cyane urako stability yaje nguwo Bonner nguwo Claude subiza Mugisha Bonner yenjwe tension aragashyira n'ubundi kwa Mutsinzi Anje Jimmy ayo n'Amavubi attention tera umupira muremure arawukora attention bari bakoze amakosa imufana Subiar Dawi ariko umupira ashyiraho n'umutwe wose umuzamu Murad Abubakar Wuheshi tera umupira muremure tension basashakisha umufana Ahmed Ekrawa papuza neza cyane Amavubi urabona ko ariho akina neza muri minota takre cenga abantu muri batatu Gilbert kandagira umuntu hariya ariko arabyuka pira muremure Manzi Serara witangira imbere y'izom reka turebe cobeka pose Mohamed Abdelkader ashyira umupira imbere gato cyane Libya barataka shota umupira zamura amaboko avuga bati ni penalty ariko umusifuzi aravuga ati byo mu byihorere ni mukine mwebwe ahubwo meze nk'abananiwe aragoboka neza cyane koroneza cyane Majid Mustafa umupira barorenza no kurangura bari kipe y'igihugu ya Libya Samuel Gareta akira neza cyane kabisa Libya bavuga bati iriya penalty kutayisifuye
aya kare rero wabanje ku mutwe na mutwe hano ntabwo nakabwo wabyemeye nawukozeho iyo ubanje ku kindi gice ukajya ku kuboko ntabwo wabibona byarangiye rwose. Attention Samuel Golet, le Paul Maria, tanga pase nziza cyane agiye gukozaho Gilbert biranga mpira urarengana kurengurwa n'Amavubi. Uyu munsi ntabwo ari mu bihe bye kabisa, barafinda sinzi ibintu arimo arakina Gilbert none se reka turebe se muhinga wundi hari ako ushatse bakinisha Ruboneka ntiyakinnye ejo bundi Ruboneka ku mpande hakinnye neza cyane kuko undi uhari ni Iraguhaje bakina Ruboneka njye nakinisha Ruboneka hakina neza afite n'imbaraga ariruka cyane afite umwuka. Attention mpira kwa Gidron Bizimana Djihad, passe Claude, passe Manzi Thierry, Amavubi di Honda, passe Mutsinzi Onje Jimmy, minota 70 urabona 20 kimwe. Attention mpira kwa Manzi Thierry, teza amatwi Radio Rwanda hirya no hino tubasuhuza aho murasanzwe murebera imipira tubasuhuza. Amavubi arazamuka yihuta aragushota no mu mwanya. Attention Djihad arayipasa, attention shira umupira mu buryo kwa Samuel Golet, Paul Marie, Samuel Golet aragapasa yarashakishije umutwe wa Gilbert ariko aba mugufi. Oh la la biranga kabisa, bakeneye gushyiramo umukinnyi w'umuhinga uhese. Reka nkubwire abasimbura dufite Yunus Nshego rwo hejuru, umupira barekipera abasore b'ikipe y'igihugu ya Libya, pasa hagati mu kibuga Marius Falcoja akina umupira iva gato cyane kwa Subi Aldawi akina umupira ruguru gato cyane kwa Yusuf Ibrahim Al-Musrati bianjwe umupira ujya gato cyane Osama Mukhtar Sharimi kineza cyane bano basore n'umuvandimwe Ismail Tajud Shiradi sizo umupira inyuma gato cyane Ali Yusuf Ibrahim Al-Musrati kineza cyane abanyaribia Ali Musrati pass katikati kineza cyane Ahmed Al-Jadawi pass Libya barahanahane neza abanyaribia ngabo mu ruhande rw'iburyo barayizamura kona Ombolenga urenza bari bitsinze ahubwo ariko Manzi Thierry nawe muri iyi match nagahagaze neza ayandi mutsinze yanje Jimmy yanje umukino wongeye gutuza, umukino wongeye gusa nk'usubira hasi nyuma y'uko u Rwanda rugomboye ndetse n'igihe kirimo cyabo cyo kuba umupira wa bari mu buryo bwo gusatira kisubira hasi. ubona ko iyo bigeze aha ngaha David n'ahandi utangiye no kuba uti iri rimwe ryaba rihagije kuko ryaba rimwe ryo hanze, yaba rimwe ryo hanze. Ariko nubwo umuntu abashaka amanota 3 kubera ko ino campaign birimo imikino 3 yo hanze ndetse n'3 yo mu rugo, rimwe ishobora kuba ryatuma utangira icyo cyizere, ariko nibura 3 niyabara neza. Tera passe ndende ashaka gukina na Gilbert ariko Diane yose yamaze gutakara, ubona ko harimo cyo gikomeye cyane, cyo gikomeye. Umupira uracitsemo kabiri, ariyo mpamvu na bare ya kabiri cyangwa se umupira wa kabiri kuwukina habuze uwukina. gusa ntekereza ko nubwo wenda bitakunze hagati y'umutoza Frank Spitra ndetse na Ruboneka, turebye uburyo twabonye Ruboneka box ku mikino ya APR cyane ku mukino wa Kigali, ntekereza ko David nimwe mu bakinnyi bashobora kuba batanga umusanzu cyane mu minota nk'I20 ya nyuma. Niko bimeze. Nshuti Innocent ubona ko arimo aragundagurana cyane ashaka uburyo yatesha equilibre defense equipe ya Libya. Toza Mirutini Micho nabone ibigitwa kugafunga cyangwa se kugakontrola bikigoye. Récupération Ombolenga Fitina Mugisha Bonel endukirana umupira Mugisha Bonel mu kibuga hagati, Manzi Thierry Jibebe irugaruka kwa Manzi aterera umupira hariya kurana rw'iburyo ashaka mu Gilbert akora controle n'igituza ariko ahita awushyira hanze. Sanad niyo mugabo Claude, Manzi Thierry, Mutsinzi Ange Jimmy, Muhire Keve mu kibuga hagati, Ombolenga Fitina, Samuel Gerete terura agapira hariya kwa Ombolenga Fitina ashaka kuzamuka ariko araryama neza atawushyira muri birahendutse umusore witwa Sad. Muhire Keve Gerete ariko Gerete akaba yararyamyemo Suzameli Tambalo Babaji
uko habayemo kurarira rampurasoma zo ndabona zigikomeje ku ruhande rw'ikipe ya Libya abandi bakinnyi babiri bitegura kwinjira mu kibuga ari nako bimeze no ku ikipe y'igihugu Amavubi iminota 15 bashaka kureba niba habamo itandukaniro ryatuma haba umwuka w'umuriro mu gutegura Nigeria ku wa kabiri ku isaha saa 9. ikosa Ahmed akoreye kuri Manzi Thierry Djibebe aba baranaziranye kubera ko uyu nawe akina muri Al-Ahly wabo Muhire Keve Manzi Thierry Mwari Fiacre atera umupira muremure ashaka Samuel Geretse Sobi awukuraho Ishabone baramukorera ikosa kufura ekipe y'igihugu y'u Rwanda mu kibuga hagati rero ni ikosa bakoreye kuri Mugisha Bonel Gilbert Muhire Keve Bonel atera umupira ariko atanga passe mbi birashagwa Samuel Geretse ko ntibyakona kuko umupira ufatwa n'umunyaribia mu kibuga hagati abakinnyi ikipe ya APR bazakina muri Star abazabanza mu bazashobora kujya mu kibuga tugeneye nko ku munsi w'umunsi navuga nka Gilbert ndetse na Claude ubwo bazahita bagaruka muri weekend bahita bakina ikipe ya Pyramid muri CAF Champions League utsinze agomba kwita ajya mu matsinda Muhire Keve ubona ko atakaje umupira kandi byari byoroshye kiza kuri kurandi rw'u Rwanda ubona ko noneho uburyo bwo kwiregurupa no gushaka umupira ntabwo bari kumara iminota myinshi batarawubona uburyo bwo guceza inka cyuroye ndetse yamaze no kubibona rampurasoma ebyiri ku ruhande rw'ikipe y'igihugu ya Libya Reka Bosco ndetse na Didier ko mu by'ukuri turebye umukino twabonye Ruboneka nubwo atari umukinnyi wagize umwanya ahabwa mu ngoma ya Frank Spitzer ariko navuga ko hari byinshi twabonye mu by'ukuri tugendeye ku mikino y'uruka yashoboye gukora cyane cyane ndagendera ku mukino wo kwishyura wazamu ikipe ya APR atsinze ibitego biri ku busa kuko yagize uruhare mu bitego byo mu buryo navuga ngo bugaragara rero akaba ari umwanya we mu minota 15 kuba yakerekana yuko kuko akomereza ndetse agatangira no kuba yakiyandikisha ku bantu umutoza Frank agomba gutekerezaho kuko kugeza ubu ngubu urebye muri CAF nta cyizere cy'uko cyazongera kubaho bivuze ko rero ahashoboka kongera kubona mu ikipe y'igihugu ni gushakira igikombe cya Afurika bibutsa ko uretse iyi mikino indi mikino mu kwezi kwa 10 na 11 hazahita hamenyekana bazajya mu gihugu cya Maroc kubera ko n'umwaka utaha nta mwanya uhagije munini wo kuba haba amajonjora cyangwa se amajonjora akuriye maremare ubwo bikahita biza ko mu kwezi kwa 3 agomba kwitajyamo gukomeza gushaka igikombe cy'isi kizabera muri Canada bizaba ari window ya gatatu nibyo gushaka igikombe cy'isi mu gihe cya Afurika cyo byose birangirana kwa 11 tugomba kurangirana uno mwaka twamenye amakipe azajya muri Maroc Ombolenga Fitina Chomeka umupira ariko communication ntiyaba nziza ubona ko abakinnyi bamwe batanye kugaragaza umunaniro muri no minota ntekereza ko nacyo umutoza nko kuri Muhire Keve na Ruboneka aricyo kintu ntekereza ko cyo kuza gutekereza ndetse ikindi no kureba kuri Shutinosa ndetse na Didier gusa Didier utarabaye mwiza ku mukino ikipe ya Police Saint-Germain na Constantine attention teri shoti hari ariko Mugisha Bonel nuvuga ngo uri umukaseri uri rido defensive uri holding midfielder ibingibi nibyo ugomba kuza gukina kugira ngo urinde ko defense cyangwa se yahura n'ibibazo gusimbuza no kurana rw'ikipe y'igihugu y'u Rwanda Mugisha Didier bakunda kwita Taichi asimbuye Mugisha Gilbert rero n'uburyo n'umusore witwa Betameri yarateye ariko Bonel ararya umupira wo kuraho Gilbert ubundi kariteze no kwirukanka cyane mu buryo bwa croix ndetse buryo natanga no musanzwe mu kugarira bitandukanye na Didier no kuguma imbere gusa ubwo nuvuga ngo havuyemo Nshuti ndetse na Gilbert hashyizemo Ruboneka ubwo nuvuga ngo Ruboneka agiye gukina ahengamiye ku ruhande nkuko byagenze ku mukino wa APR ni ukuvuga ngo agiye gukina akina ibyitwa fake wing cyangwa se gukina nka semababa ariko ugaruka gukina hagati kugira ngo bakreye sirinombure abakinnyi babe benshi bakina hagati mu gihe cyane cyane ikipe y'igihugu y'u Rwanda iri gushakisha umupira yawutakaje ubwo Didier Taichi we arajya gupointa cyangwa se arahita ajya imbere ajya gupivota
cyangwa ni kona igiye guterwa na Ismael. Minota 10 ya nyuma y'umukino. Ismael yawukaraze kuri premier poto, Didier Taichi awukuraho. Niyo mugabo Claude Gerete comeka umupira kuri Gerapide y'u Rwanda, comeka opera yashaka ruboneka Jean Bosco, ariko sore wari wagarutse witwa Shaufu nje mu kanya mu kibuga asimbuye, agarutse muri transition defensive, umupira yatawukuraho neza. Umukino wari mwiza cyane ndetse no gushaka freshness physique za Ruboneka Bosco kinjira mu kibuga. Ubona ko Mico yamye agaciro k'iminota. Aba ball boys barabwiye ngo biryamire bagifite igitego kimwe, ariko ubu noneho nawe ubwo ari kwifatira imipira. Base guhindura passe n'umusore twa Bashal nje mu kibuga asimbuye, ariko umupira uba muremure, ni goal kick. Minota rero yo gushakamo rezilita y'amanota 3 ku mpande zombi. Molayes Taichi umupira ntiyawufata. Gerete umusore ubona ko yazamuye urwego nk'uko n'umutoza n'ubundi yabivugaga. Samuel Gerete, Mugisha Bonel cyane na Ruboneka Jean Bosco ku ruhande rw'ibumoso. Ruboneka Bosco, Bonel, Jidro, niyo mugabo Claude cyane na Bonel, Manzi Thierry atera pasi ashaka gukina na Ombolenga, afite na ku mupira uba muremure urarenga, ni goal kick. Bonel we murashaka profiti kosari, ariko bagenzi baramubwira ati haguruka dushaka igitego, nta mpamvu yuko turyama kuko natatu nayo tuyakinyireho ntacyo byaba bidutwaye. Pira muremure Osama na Bashal pira arawuholdinga, ariko awutanga nabi kwa Taichi. Ruboneka Bosco mu kibuga gati. Ruboneka Bosco akina na niyo mugabo Claude ku ruhande rw'ibumoso, niyo mugabo Claude arafrena, garuka kwa Manzi. Bizimana Jihad Muhire Keve mu kibuga hagati. Muhire Keve tera kwa Samuel Gerete, ariko akoze controle biranga. Bizimana Jihad muri recuperation, umupira ufata neza. Muhire Keve Jihad mu kibuga hagati, ubona ko nibura chemistry muri mediane ikipe y'u Rwanda yagarutse. Jihad niyo mugabo Claude, Ruboneka Bosco ushatse gucomoka, ariko Ismael umupira itawurenza. Minota ubona impande zombi bari kwibaza uko rezilita iza kurangira, by'umwihariko ku ruhande rw'ikipe ya Libya. Attention hariya Yusufu Majid awukuraho, ni kufra Kayishamana kuberaga ko abanyaribiya baje, ariko nabahari nabwo urabona ko n'abantu bavuye mu kazi baje bakatanya ko stade zifunguye. Kitwa gufana wapi? Kitwa wa Murindi nako bari mu nama, bameze nk'abantu bari mu nama asije batumva. Mu nama asije utumva, ubureba arya tungo rireba televiziyo, uvuga ati sinjurota iminota ishira, umeze nka rya tungo rireba televiziyo. Nizeye ko atebyo tuzabona kuri Stade Amahoro. Stade Amahoro ubwo ba Claude ba Hemedi abo barabyumva ko bagomba kuza gushaka. Nekeza ko ntabwo yereze ritambi kugeza ubu ngubu, ku buryo campaign y'Amavubi yakongeye kuba ihariye ku mukino wa Nigeria, ku buryo abasore bagera i Kigali bagasanga umwuka ari muzima, ndetse abantu bose batekereza ikintu kimwe, pressing nziza cyane, ariko tanze umusaruro uhagije. Bosco n'umuntu kigunagurana ashaka umupira, garuka ku ruhande rw'iburyo kwa Osama na Shauf kina na Betamel acomeka umupira ku ruhande rw'iburyo kwa Saad, ariko witwa Mutsinzi Ange aramubwira ati kula maharage, avuga ati banze urye cyitwa kawunga ndetse n'igishyimbo, banze ukomere ureke za capati n'imigati na za asusa
Rosso birabona ko yavuye mu kibuga yagize ikibazo kwagaragazaga ko ashobora kuba yavunitse igeze no kuryama hasi abaganga bari kumwitaho. Kwinjira mu minota 5 ya nyuma ku minota 90 y'umukino irangire yo gutangira agapira inyuma uwitwa Moraes akabwira ati mwege imbere turebe ko nibura duprofita iyi mipira yo mu kirere cyangwa se imipira miremire. Niyo mugabo Claude mupira Sanad ashaka gukina na Ismael ariko uba muremure no kurengwa n'ikipe y'igihugu y'u Rwanda. Ahangaha ariko mbona abakinnyi b'ikipe y'igihugu y'u Rwanda batari kumvikana n'umusifuzi ku cyemezo kuko bari bazi ko umupira ari throw in cyangwa se remise y'ikipe y'igihugu y'u Rwanda. Saoufo chome kupira attention hariya Moraes arasohoka ari umupira atawukuraho neza arawukiriyaringa tackle na timing soroti nziza kuri Moraes usohokeye igendetse yewe yanabaze n'intambwe z'umwataka naho ubundi ane ibintu byari bikomeye witwa Moraes arasohotse neza hariya agapira bari bakojejeho ahita agakiriyaringa. Betamel witwa Moraes mbona wisuna ryama hasi kuri iriya soroti akoze cyakubayemo contact kubayemo contact ubona ko abantu bari kugenda biyongera uko umunota igenda ishira ari nako umukino ugenda urangira byumvikane ko amahirwe menshi uko stade ishobora kuza kuzura umukino warangiye. 11 juin nuko stade yiswe yaheruka gukinirwa muri 2013 yego baheruka kwikinaho rero nyuma y'imyaka 11 stade ivuguruwe bongeye kwakira umukino wayo wa mbere yakiriwe nyuma y'imyaka 11. Ubone Bizimana Djihad rero bonaga ko asa n'ukabukira cyangwa se ahwitura bagenzi be mu gihe Mico nawe buri umuntu ntiyatanyira kumwita Rosorisiebula arabizengurutse kabisa kubera imyaka amaze ku mugabane wa Afurika y'Epfo, Uganda, u Rwanda, Ethiopia, Libya. Naho umuntu yatangira kumwita Rosorisiebula mu makipe y'igihugu ndetse mu maklabe. Kaba rero ubwo mu mikino 11 kuva yafata ekipe mu kwezi kwa 10 umwaka ushize nibura umwe ni wari yaratakaje ndi 10 nibura yabaje kubonamo resultat ziri positif udatakaza umukino. Ese uyu nawo arayongera muri iyo mikino ataratakaza amanota 3 cyangwa se birarangira gute? Tera passe kwa Gerete akora controle neza ku ruhande rw'uburyo Gerete atera agapira ariko howa ahita aryama hasi Majid tawushyira muri birahendutse. Mico yaciye muri Ethiopia, Afurika y'Epfo, Tanzania, u Rwanda, Uganda, Misiri, Zambia, Uganda, Libya. Nawe ni Rosorisiebula. Claude Leroy byari bihugu bivuga igifaransa gusa. Claude Leroy Ufaransa we izina ryaramuhamye nawe wari muhereza ya ikaraze hariya Djihad ariko ona ateye kuri premier poto kuri Gerapide ikipe ya Libya. Attention ari taku materi shot ariko what an interception nziza ya Ombolenga Fitina mu gihe umuzamu ari yaryamye omba hariya umupira kubera ko umuzamu buryo yaryamyemo. Ahangaho umupira ubona ko trajectoire yawe yashoboraga ko uwitwa Ahmed yashobora gukakoraho gato kakabrosa kakajyamo ariko Ombolenga Fitina muri transition defensive aragaruka neza umupira ahita awushyira muri kona. Interception nziza cyane y'uwitwa Ombolenga Fitina. Kona ijya guterwa na Ismael yawukaraze Mutsinzi Ange Jimmy umupira arawukiriyaringa garuka mu kibuga ati hongerwa iminota 5 kugira ngo umukino urangire. Mupira kwa Saoufo atera umupira Mutsinzi Ange awukuraho garuka kwa Mugisha Bonel Bizimana Djihad Ombolenga Fitina shaka gukina na Gerete ariko umupira awutera hanze.
mupira kwa Ismael atera santere ariko umuzamu Ntwari Fiacre arawufata. Sadi aramugonga ndetse Ntwari Fiacre ahita aryama hasi ariko umusifuzi yamaze gusifura ko ari kufra. Pira bari bateye santere Ntwari Fiacre ufata yitonze ariko Sadi aramugonga. Pira muremure Mugisha Didier kugeza ubu ngubu uri kubona gusa imipira iza imeze nk'indege zimanuka kuri Kigali International Airport, utarabasha gufata umupira n'umwe kora ko yose iraziri mu kirere. Muhire Keve, Ruboneka Bosco, niyo mugabo Claude. Muhire Keve mu kibuga hagati, atashye Muhire Keve umupira arawutakaza. Recuperation ya Osama Saufo. Osama mu kibuga hagati akina na Sadi. Saufo comeka umupira kwa nari rw'iburyo kwa Ismael. Ombolenga afite nawo ngo ni imishipa biragoye ko umupira nkura wo mukuraho. Mugisha Didier Taichi wenyine. Mugisha Didier Taichi arabimusaba ko agomba kwitonda. Mugisha Didier Taichi urabona ko asa n'ukiryamye. Niyo ataribuka ko ikibuga gikanagiyemo hari agitekereza ko kiri kuri benchi. Osama Shaufu Ali Yusuf aterura agapira ariko umupira wa muremure rukiramo ko umuzamu Ntwari Fiacre Molayes. Kuwa kabiri kuri stade Amahoro kuva nko saa 8 ntekereza ko twamaze kujya muri mode y'Amavubi na Nigeria. Nigeria ukaga mu Rwanda mu mwaka wa 2012 kuri stade regional Nyamirambo. Kigali Nigeria ba Vincent Enyama ndetse n'abasore nk'aba Peter Odemwinge uraka bagarutse ari ba Ademola Rukuma ndetse n'aba Victor Osimhen. Nizera ko nyuma y'uno mukino buri muntu wese abona ko akeneye umwanya muri stade Amahoro kugira ngo abantu bazatize umurindi ikipe y'igihugu y'u Rwanda. Ni remise rero ikipe y'igihugu y'u Rwanda ku ruhande rw'ibumoso. Niyo mugabo Claude, Ruboneka Bosco ariko umupira yarashatse gucomeka uba muremure. Minota ikaba imaze gukinwa hafi 4 mu minota yongeweho 5 kugira ngo umukino urangire. Ismael upira ugaruka kwa kumuzamu Morad. Morad atera umupira muremure. Manzi Thierry Djibe barawukiriya ringa urarenga no kurengura ekipe ya Libya ku ruhande rw'iburyo kwa Sanad. Ruboneka Bosco umupira arongera arawurenza. Nubundi ikipe igenda yicuma yegera imbere umupira no kurengurwa. Sanadi ku ruhande rw'iburyo atera santere. Ntwari Fiacre arasohoka umupira arawukora reka turebe Gerete umupira awukiriya ringa. Garuka kwa Majidi mu kibuga hagati. Majidi na Muhire Keve. Mupira umusifuzi avuga ko ari ya Muhire Keve ari wawurengeje. Majidi ugiye no kwirengurira. Atasiyo yari muri sirifase. Bonera awukuraho. Osama kina na Ali Yusufu. Pira mu kibuga hagati. Didier Taichi. Ruboneka Bosco ko counter ekipe y'igihugu Rwanda ariko umupira hari uba muremure wacomekeye niyo mugabo Claude. Iminota 5 yo tayari ikaba yamaze kuzura. Iminota 5 rero ikaba yamaze kuzura. Ekipe y'igihugu Rwanda rero ikaba bonye inota rimwe ikuye kuri stade yitiriwe wa 11 Kamena. Stade ikino umukino wa mbere nyuma y'imyaka 11 igitego kimwe kuri kimwe rero ikipe y'igihugu Rwanda inganyije n'ikipe y'igihugu Libya. Abakinnyi banako batari kwemeranya n'umusifuzi avuga ko amasegonda agomba kuba yayongera. Igitego kimwe kuri kimwe hagati y'u Rwanda na Libya akaba umukino ukurikiraho uzaba kwa kabiri hagati y'u Rwanda na Nigeria kuri stade Amahoro. Reka tubashimire twabanye mu mukino Rwanda za televiziyo Rwanda